Mirongo itatu n'imwe ukwezi n'ukwa munani mwaka wa 2024 turi kuwa gatandatu wa nyuma w'ukwezi kwa munani ariko uyu n'umunsi nawo wa nyuma w'ukwezi kwa munani mwaka wa 2024 ku munsi w'ejo turinjira mu kwezi kwa cyenda twizere ko mumeze neza cyane uyu n'umunsi w'umuganda hari abari mu muganda ariko hari n'abawukoreye mu ngo zabo nizere ko mwese aho muri mumeze neza cyane amajyaruguru amajyepfo uburengerazuba uburasirazuba bw'igihugu umujyi wa Kigali ndetse namwe mwese mudukurikira munyize kuri BTN TV Rwanda kuri Facebook ndetse no kuri YouTube ariko muri hanze y'igihugu cy'u Rwanda twizere ko mumeze neza cyane tubaha ikaze mu kiganiro Sports Zone cyo kuri wa gatandatu ikiganiro kimara amasaha abiri saa tatu kugeza saa tanu kwa mbere kugeza kuwa gatandatu byo murabizi ko duhera ku isaha saa tanu tukageza ku isaha y'isaa saba twizere ko mumeze neza cyane turaganira ku makuru agiye atandukanye iyi mikino turaza kujya kuri ikipe y'igihugu Amavubi ku musejo perezida wa Ferwafa ari kumwe na minisitiri wa siporo Bwana Richard bakaba barasuye ikipe y'igihugu Amavubi igomba guhaguruka ino i Kigali yerekeza mu gihugu cya Libya ku munsi wa gatatu igomba kuba ikina umukino wayo wa mbere wo gushaka itike y'igikombe cya Afurika mwaka 2025 turaza kujya kuri APR ifite umukino wa gishuti n'ikipe ya Marine ni umukino iza kuba yifashisha bamwe mu bakinnyi b'abanyamahanga yaguze hanyuma muri basketball byari umuriro ku munsi w'ejo aho kuri Stade Amahoro cyangwa se kuri Petit Stade hakinwaga imikino ya mbere game 1 ya playoff ni Patriot yatsindaga Kepra umukino wari ukomeye cyane uhuza ikipe ya Pe ndetse na LLEG byabaye ko bakora overtime ikipe ya LLEG za kuba yitwara ya Pe za kuba yitwara neza uyu ku munsi w'ejo ku cyumweru bakina game 2 ni mikino rero ikomeye cyane tugomba kuba tumenya ninde utwara igikombe cya champion nduhagarira u Rwanda muri the ball hanyuma ku munsi w'ejo kandi mu karere ka Burera ndetse na Gicumbi aratangira umusambi Gravelers ni isiganwa ry'amagare ririmo ibyiciro bitatu ko harimo n'abazakinisha za pine baro hanyuma kandi ku mugabane w'Uburayi ni transfer ku munsi w'ejo abantu bose ukwerebaga muri phone ntihaburaga icyo abonye gisa kigiye gihindutse ku makipe cyangwa se ku bakinnyi Raheem Sterling wavuzwe muri Manchester yisanze i Londres kwa Arsenal naho hafi mu gihe Jadon Sancho yagiye mu rwa mukuru i Londres kwa Chelsea mu gihe Ugarte nawe amaze kuhagera muri Manchester mu gihe Ivan Toney yatunguranye yigira mu Barabu hanyuma Arsenal yaje kuba irekura Ramsdale wagiye muri Southampton ikipe afana cyane nabo bahita abazana Neto ni transfer nyinshi cyane nazo tuza kuba duheraho ariko ku munsi w'ejo habaga tombora Europa League ndetse na conference turaza kuba tumenya uko amakipe yatomboranye cyane cyane amwe mu makipe mukunda harimo izo za Chelsea Tottenham Manchester United tuza kuba tureba imikino yabo uko ihagaze championnat ziraza kuba zikomeza uyu munsi mu kanya gato Arsenal iza kuba ibimbura izindi ariko ku munsi w'ejo hari iyo bita England derby ni Manchester United ndetse na Liverpool ndetse n'andi mashampiyona agiye atandukanye mu bwoko mu Budage muri Espagne ndetse no mu Taliyani aho ku munsi w'ejo ikipe Inter yaje kuba inyagira Atalanta turaza no kunyura mu Bufaransa naho turebe uko byifashe ni amakuru menshi cyane mugiye kuba mugizweho nanjye Karera Kayura ndi kumwe na Akayitare Serge meze bite Serge Oji Big Energy zeneza cyane rega hunda ni kuri Big Energy sana namwe ndi kabisa birambiriye birakure ariko meze fresh Big Energy se bivuga iki muzi busanzwe Big Energy ariko nyine turi kuyivuga mu Rwanda tugaza twibukira za yawe nyivuze iby'iki gitondo bana nge ni fresh and forme kabisa meze neza cyane alhamdulillah wanyirawe nawe meze neza cyane comme d'habitude eh umeze neza nkuko bisanzwe kabisa wabuzwa n'iki unze biro bibiri nyumvira ako mana zakubisha ndi nyumvira musanzwe agiye kuba iki se muri showbiz nuva ko nigenje none si gitaramo se kimwe nakubwiraga cyane musi buryohe wacu muzika ese kumbona ariyo benshi na Bruce Melodarios wacu muzika festival harimo Bruce Arayo kabisa banakoza gaspo ba. Abagiye kuri. Ako man Chris izi ati gaterura ibyuma. Yajaje. Baye umusore se. Fo. Yajaje rwose. Meze bite se man? Ahubwo bimeze bite mwebwe. Meze bite ma main? Meze neza. Witwa Karugenge Yvonne Radio yagize sabukuru. Eh man, sabukuru nziza kuri Yvonne. Sabukuru nziza cyane. Cyane rwose. Karugenge Yvonne Radio. Sabukuru nziza kuri Kenny. Kenny yabaye. Baye. Nzi wacu. Nese twarabimwifurije twarabivuze ariko
Ejo se aragutamijemo se. Ejo twarabivuze. Ejo aragutamije se. Twamutayemo se. Nge ya ntayemo. Ejo aragutamije. Ase wowe ugira uko ntawe ugira uko. Iyo mubamva ngo babatayemo. Ntawe ugira uko. Hari ubundi mwe mwantayemo. Ako jutama abantu maze ni keni wishite ako wagiye nawe nawe muzagerwa uburamba narababonye ntabwo twamutayemo uburamba ntayemo se umbaye umuntu ntayemo ni te wabwe oya na Fabiro se nabwo yagitano na Fabir navuga mwebwe babiri mwebwe babiri aho ngaho eh ntacyo nakimwe asemana asemana nago nago ari inuze nago ari oya ntago ari ryambere warakishye udasembura Antonio akagutera umuge mwese mwandi kubareba nyine mwandi kubabona data Kenny isabukuru nziza arata ugiye warane amateka kabisa izere ko arayo ryohewe wese wamutayemo Kenny ntiwakihereranye uzitwatandukanye ryari ntiwakihereranye uzitwatandukanye ryari na Kenny umbajije wa muhamagaye muhamagaye niba yigeze akora kundi mu bo yabinyenye niba yari ugandeguke ariko yagize isabukuru nziza ejo ari umunsi mwiza abantu bamuhamagaraga kandi ari mu biganza byanjye bose mbabwira nti noneho urengaho ngaho eh warumufite ese buryo namuhamagaye muri kumwe eh none ngo rero ni sawa cyane ubwo n'abantu bose badukurikiye bari hirya no hino mu bice bitandukanye by'igihugu amajyepfo amajyaruguru uburengerazuba burasirazuba no mu mujyi wa Kigali ndetse no hakurya y'imbibi z'u Rwanda bose tubateye yambo bigaragaje kabisa twateye yambo rwose abari mu muganda namwe twizere ko mumeze neza cyane n'abantu bari gutaha banka busungu barahari bari gutaha n'iki ariko gahunda nigera y'amahoro n'amaguru abo nabo ni ibindi bibazo gahunda nigere y'amahoro rwose abantu bari gutaha nabo reka tubabwire ngo umunsi mwiza birakaze cyane ako mugende mutahe munitegure gake gake ubundi mwite mwikoza kwande byaba bikaze cyane mukanya ngo yagiye gutwika ariko masamba intore mukanya muri BK Arena arahaturira mukiswe 30-40 y'ubutore Asa ni cyatumye imikino yajyana Petit Stade la Oya oya imikino ya finale niyo izakinirwa muri BK Arena ko byari bipanze bajya bajyana muri BK Arena ariko ziko na Petit Stade Petit Stade yo ntiyanze kuzura kugoro yanze kuzura pe abantu bari barihe barahe ibiciro ngo biri hejuru ndetse no kuba biri hejuru sageze ngo kandi n'amatariki abantu bari muri kugura abantu bagombye kuba bawureba byari bari bari busy oya byari kugorana byari kugorana cyane hanyuma ku munsi w'ejo nibwo twabonye itangazo nanone ivuga ko bamwe mu basirikare bakuru b'igihugu ndetse n'abatoya bashyizwe mu kiruhuko kizabukuru cyane rwose hari habanje kwirukanwa bamwe hari abirukanwe ariko ku munsi w'ejo harabahawe icyubahiro bajya mu kiruhuko kizabukuru harimo afande General Kazura Jean Bosco abantu barabizi ko yayoboye na Ferwafa nawe rwose akaba ari mu bantu bagiye muri retirement harimo Brigadier General John Bagabo harimo Brigadier General John Bosco Urutikanga harimo Brigadier General Johnson Hodari ndetse na Brigadier General Filime Bayingana ndetse n'abandi bagera muri 990 abandi ba officio urumva ijana 70 urumva aba senior officers 170 ndetse nabandi maranka 992 basize tudushyiramo bari abafande bacu bagiye muri retirement muri abo ari 170 harimo na colonel fande colonel Charles Karasira yakaba ari president wa APR chairman wa APR so gambere APR yabo na leta ya dis gambere mu mateka nyine gambere APR yabo na leta ya dis ariko nanone baritadisha soja ngo always commando ngo once soja always commando oya nubundi abari muri force nubundi nubwo batarimo mu buryo buri direct ariko kakantu kandi nyuma bagafite none se Jean Fidèle we siko bimeze ntabyo zise uzabicunga ntumuhora hafi yamora hafi uzaje kumusakasa uzaje kumucakaza ubwo rero abatomane mujya mushaka kumutera amagi makoma ubwo rero abatomasiste mujya kwirira kabimba icyo wamenya nuko uwitwa General Major Nzalamba we yarirukanwe
yirukanwe mu gisirikare cy'u Rwanda RDF kubera ibyaha bimwe na bimwe akurikiranweho nko kumuvugizi w'igisirikare cy'u Rwanda yaje ko bitangaza birimo ruswa ndetse no gukoresha cyene wabo ndetse ni harimo no kuba no kudafata neza abagenerwa bikorwa cyangwa se mu kigo yarashinzwe kuyobora ubwo yarakiyoboye hari nasho ikigo cya gisirikare cya nasho ngo ntabwo yigeze bafata neza ubwo ni bimwe mu byaha ari kwagirizwa cyangwa se umugaba mukuru w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda yashingiyeho nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yashingiyeho amwirukana mu ngabo z'u Rwanda. Yes, ingabo z'u Rwanda ikintu cya mbere ni discipline. Yes. Ntabwo bajya banihangana amakosa. Icyo wamenya kuri General Jean Bosco Kazura yabaye umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda urumva aba na Perezida wa Ferwafa Federation Rwandaise de Football ubwo bona Richard rwose ubwo n'aba sportif nabonye arimo nundi ariko nundi wo muri APR itwa nde nundi muri APR wabaye muri APR washyizwe muri retirement tari Firmin se e Firmin yabaye vice chairman yabaye vice chairman wa APR so nibyo rero ku munsi w'ejo bari kumwe n'imiryango wabo bakaba baranasangiye nabonye rero byari ibintu bizima cyane so ngibyo aho niho twari duhereye ariko no bita cyucyuri ejo yamanitse akaboko yamanitse nshakwaha babyita kumanika nshakwaha mu kinyarwanda kizima ayo musaza ko mana yisinyiye ngo yamanitse iki shimwe Claude cucuye international rifari cyangwa se umusifuzi mpuzamahanga unabimerita yego kuko ni imfura cyane arya kagabuye tandukanye n'abandi bene wabo ba rutamiza abiri mbura nyine yakuriye mu maboko menshi umva nyine mva tone ngo bande ubwo rero we ku munsi atandukanye n'abaruki ku munsi w'ejo rwose yaje kuba yigaragaza batandukanye n'abaruki tamiza abiri amba ariko wagiyoreka kushora ubwo rero cucuri tumwifurize urugo rwiza bwa ibindi buriya nawe azagerageza tuvungurireho amatariki y'ibindi bizakurikiraho umuyobozi ari mu bayobozi b'ikipe ya Esperance afitemo imigabane ibindi azatubwira kabisa ikipe mu cyiciro cya kabiri hariya hano hirya ku mume ku Nyamirambo tapi rwose ko rero twamwifuriza urugo ruhi yatanze abakinnyi babiri mu kipe ya Rayon Sports n'umutambukanyi wiwe n'umusportif ryahamye rwose cucuye ntekereza ko akenshi bamuhaye kuyobora match imwe zimwe zifite controversial cyangwa se zirimo agapingane buri ruhande rwose rutaha runyuzwe yego arabikora neza cyane ubwo tumwifurije rero urugo rwiza bwo n'ibindi bizakurikira n'imyiteguro myiza hanyuma uyu munsi nifuje ko tuza kuba duhera ku cyo bita transfer muri tayari izo ku mugabane w'Uburayi uyu munsi niyo bita bayita ngo ni D-Day deadline day ahangaha ushobora kujya kumukumura baraguhamagaye ati ngwino ugende ngwino usinye se ati dore umuzamu twari dufite aragiye ngwino ube umuzamu wa gatandatu ati Serije ati dore ku Arsenal umuntu wavomeraga buriya bwatse aragiye yagiye muri Chelsea ati ngwino ugacakire isoko ritarafunga dusezere ibibazo by'ubuzima karakazi ugiye kumva ko Mahamane yaguhamagaye ngo ngwino ujye ureberera abakinnyi ibibazo byabo bya buzima bwabo bwa buri munsi wabyifata mu nda ahubwo bambwiye ngo nzenge ngenda muri cya kimaskoti kiza imbere y'abakinnyi niyo aba ari ukuvomera kumwe hafite ayo abantu bajya gutoragura utuntu mu kibuga avuze kujya uhajya gusa suka harara ntacyo ugiye kuhakora yes reka duhere kuri uno musore bamwita Sekou Kone ni umunyamare akaba yasinye ikipe ya Manchester United ni umwe ngo mu ba midfielder bazima kabisa ukiri muto yego ukiri muto cyane ubona ko ikipe ya Manchester United nubwo igaragaza ukwenda umutoza agura abakinnyi ariko ugasanga harimo n'abeza yasanzemo adashaka gukoresha ariko iyo urebye uno mwaka ubona ko yibanze cyane ku basore bakiri bato yibanze cyane ku basore bakiri bato cyane uretse wenda Manuel Ugarte rero navuga ko Manuel Ugarte si nimo nawe ni 23 ariko nyine urebye abasore imyaka 10 n'ingahe 19 10 bafite 10 n'umunani bae uyu nguyu inde uyu musore Sekou Kone
16 gutye. Urumva rero ubona ko uburyo ari gutekereza ikipe ya Manchester United na ari gutekereza ikipe ya Manchester United yo no mwaka. Bora twavuga ko ari we cyangwa ni imihindagure kire yabaye muri Si ntabwo umuntu yavuga ko ari we gusa, ntabwo umuntu avuga ko ari we gusa ko wenda yeje mu ikipe ya Manchester United usanga arimo impinduka nyinshi cyane zigiye zitandukanye kandi zagiye ziba uno mwaka. Ubona ko rero abo bose bagiye bakoreza impinduka bahisemo no kugumana Ten Hag ni ikipe ishaka gukora ibintu bigiye kireke, ntabwo ari ikipe ishaka kuvuga ngo uyu mwaka tukigweho cyangwa tugitware ubutabiza ntibizagende neza. Yego, si kuko rero n'umwe mu bakinnyi Manchester yaje kuba isinyisha wenda makuru ahari nuko igihe kinini wazanakimara muri mu ikipe y'abatoya mu ikipe y'abatoya Manchester ubwo azanyuza amazamuke ariko yanaguze wita Ugarte kuva muri Paris Saint-Germain. Antoine ya nibyo Emmanuel Ugarte umusore navuga ko kuva mu ikipe ya Paris Saint-Germain mutarabonaga umwanya uhagije dore ko umutoza w'ikipe ya Paris Saint-Germain atigeze bacana waka ngabe yamukira mu kibuga mwereke icyo ashoboye naho yaziragamo wabonaga ko yarazaga akagerageza gukora ibintu bye. Rick Ten Hag rero yaje kubavuga ati reka mfate uyu musore muri mediane yanjye mbanjye mbakinisha ari abasore babiri yaba Akobi Maino ndetse na Ugarte bize kuba bimeze neza cyane mu hariya mu kibuga hagati. Ntekereza ko rero kuri ni signing navuga ko ari nziza ku ruhande rw'ikipe ya Manchester United, ni umusore ugomba kugira byinshi abaha ibyo atatanze i Parc des Princes, OT araza kubaha ibyo bintu byinshi cyane. Ntekereza ko ni signing umuntu yavuga ko ari imwe muri mu nziza ikipe ya Manchester United yakoze. Yes, Ugarte rero akaba yaranyuze mu makipe arimo nka Sporting kuko niho ikipe ya Paris Saint-Germain yamukuye, Sporting Club Portugal, ariko akaba ari international Irigwe numwe bakinye kipe Irigwe nagendera nifashisha cyane muri Copa America waramubonye cyane ari hejuru yari ari hejuru niyo mpamvu muri mediana bari Ugarte bari Bentancur ndetse na Valverde bari mediana yabo kabisa bari strong kabisa cyane. Yes, Manchester rero ikaba yamutanzeho miliyoni 50 z'amayero ariko akazajya haza harimo nama add-ons ubwo yes Manchester imyaka igera kuri 5 nizajya yitwara neza twaye igikombe icyo ari cyo cyose. Pasi twereke Ugarte twageze kuri Ugarte ubwo hano kuri Manchester ubwo birango mwako tuza tunareba imikinire y'ino ekipe izakina uyu mwaka. Yego, ubu ngubu tuvuge ihafite ubita Casemiro, ifite Ugarte rumva Kobe Mine ikajyana Kobe Mine urebye abakaseri bayo nabo ngaba ariko njye abakaseri mvuga ko ari abakaseri tipika yo mu kipe ya Manchester United ni babiri ni Ugarte na Casemiro Mine abagenda byagaragaraga ko ikipe ya Manchester United ikeneye umukaseri ufite imbaraga ufite imbaraga bitandukanye n'izo imbaraga za Casemiro zose ya Casemiro ibyo yakoze ibintu byinshi cyane imbaraga zose azukashe mu kipe yarazitanze pe yajeje gutanga indi experience mu kipe ya Manchester United bigaragara ko n'abasore barimo Kobe Mino bagomba kujya byishyura mukuraho kabisa ubona imyitwarire ya Kobe Mino mu kibuga ubona ko nyine hari cyo yigiye kuri Casemiro. Ikindi kandi kuri mediane ikipe ya Manchester United ubwo ngo biragaragara ko bimwe mu bintu byari bikenewe ngiye nyimara kumva iyi transfer ya Ugarte ko Manchester United iri kumushaka itaranamusinyije navuze ngo ikipe ya Manchester United iramutse isinyishije uyu mukinnyi we na Kobe Mino ntibazagira ikibazo cy'imvune uyu mwaka mediane zo mu Bwongereza zazaza ndimo ndasenga Imana ati umuntu bita Luis Enrique ntiyisubire gusa ntiyisubire kuko uyu ntabwo ari umukinnyi wo kwisubira ntabwo ari kuzisubira kuko impamvu atari kuzisubira ashobora kwisubira akamutanga wenda cyangwa se bikaba ko yajya hano impamvu atari kwisubira ni uko yafashe umusore waturutse muri Celtic John Neves akamujyana mu kipe ya Paris Saint Germain umusore ukiri muto nawe imyaka 19-18 gutyo ni umusore umaze gukina imikino ibiri watanze assist enye mu mikino ibiri ni umusore bigaragara ko we yari akeneye mu ikipe ya Manchester United na ku ikipe ya Paris Saint-Germain kuri Luis Enrique impamvu atari kukwisubira ni iyingiyi iyo urebye mu mikino y'umwaka washize yaba UEFA Champions League ndetse na shampiyona n'igikombe cy'igihugu Coupe de France urasanga Ugarte imikino yakinnye ariyo mike kandi yari muzima handi wafataga Vitinha akamukinisha gatandatu kandi Vitinha nawe gatandatu y'umuri si umukasi ugomba gukina gatandatu ni handi rero avuga ngo ngiye gufata risk nyinshi Vitinha
nyinshi bayemeri Zaire ariko sintekereze kuza gukoresha umusore nka Ogarte ubona ko mu mibare ntabwo yararimo yes ntabwo yararimo mu mibare ye pe ubona ko yararimo rwose ubona ko mu kipe ya Manchester United yaramwicaje cyane kandi yazama agakina neza uyakiraga match nziza uyu munsi akagira ikizere ko match itahazaye byaranagaragaraga byaranagaragaraga ko mu kibuga ari kuburamo Ogarte byaragaragaraga ko ari kubura ku kipe ya Man United bageze bakajya mujya nibyiye mukiri nko muri Champions League yamukirisha iminota 10 bakina na Barca ku kipe ya Man United turimo turavuga ni hamwe mu hantu ifite yari ifite heza haburagamo nyine ikintu kimwe kuko ufite Bruno Fernandes ukagira Kobbie Mainoo umukaseri wazana ari muto urukumva ari muto atereje imyaka 25 yakora akazi kose wifuze ufite Bruno Fernandes ufite na Kobbie Mainoo ari bazima nta kibazo na kimwe bafite umusore twa Ogarte azakora akazi njye mpamya ntashidikanya ko mu matransfer yose uyu mu papa yakoze Ten Hag yingira muri transfer ebyiri nziza yakoze yes ubwo kuri Manchester uyu mwaka yinjijemo Ogarte yinjijemo Mazraoui yinjizamo Matisse Wright Leniyoro ndetse na Joshua Zirkzee ariko izi transfer zo ni minsi bisigaye bisaba ko winjiza unasohora yasohoyeho bita Scott McTominay isohora bita Hani Bomejibli isohora bita Fekundo Pelistri ndetse na Aaron Wan-Bissaka rumva abo ni bamwe bakinyi umuntu yavuga yasohoye abandi bajye na umuntu ashaka avuga na Mason Greenwood ndetse n'abakambwara abona bakinyi bose cyane ako buriya yasohora yagira gute akoze ikosa ryanjye ryo gusohora cyeka nimba arabisabye nde Kobbie Mainoo Fekundo cyangwa uno musore McTominay cyeka nimba arabisabye oya Manchester hari ikintu iri kwanga muri Manchester haramaze kuba arabakiye imaze kumva ko bari muri comfort zone yes bari inguni zose za OT bazizi numva ngo umuntu araza akaba ati twagi twatagitwara umushahara wanjye uri hejuru kintu cyo cyambere urumva sare yanjye imeze neza ndi mu ikipe ivugwa ntabwo nzabura guhamagara mu ikipe yanjye nzaba nitwara kose ntakina so ibyo rero nibyo ari na ntuza bashyizeho Manchester ari igihe bagizeho muri kontra mu gihe runaka udatanze umusaruro ugomba kugira itugenda apana biriya byaba Martial baza bakamara imyaka n'imyaka niba nka Martial igihe amaze muri Manchester ikintu mbona ngiye mbona ko aho gwenda ari abatoza bashya bose utuhere kuri Jurgen Klopp akize mu Bwongereza ubona ko yagiye gutwara ibikombe bya Champions League n'icya shampiyona bamaze imyaka 30 batagitwara ubona ko yari ikipe yose nshya abakinnyi bose yasanze mu ikipe ubona ko abenshi barabe bashya bwe atiteye kumara ariko muri Manchester nujya kuri Pep nawe urasanga ariko bimeze nujya kwa Arteta ubu ngubu umukinnyi warusigaye mu ikipe ya Arsenal watojwe na Arsene Wenger nawe yarayagiye abakinnyi bose nta n'umwe Arsene Wenger yigeze atoza hanyuma apana Eddie Kentia uno musore Nelson na Emile Smith Rowe bose baragiye uhita ureba ukavuga ngo aba batoza baba bashaka kwenda kuba bashaka kwiyubakira ibintu byabo bishya ariko none hari igihe ureba none se reba nka Smith Rowe namba 10 wa Arsenal se wambara nimero 10 mugongono ubambwira ko Smith Rowe wa Arsenal igihe imazemo ubu hari iki kintu mutegereje muzamukuramo nyine nibyo ndimo ndakubwira abakinnyi bose ubona iyo umutoza yagusanze aho hantu uko dufite umwanya wo kubanzamo arakurekura yes ubwo reka twerekeze i Londres kwa Arsenal Serge yagize atya rwose asinyisho bita Raheem Sterling kutoka Chelsea rudosi kabisa Raheem Sterling nabonye Arteta avuga ati uyu ni umuntu twabanye muri Man City ndamuzi ubwo natozaga ikipe ya Manchester ndi umwungiriza twarabanye nzi ibyo ashoboye kimwe mu bigiye mubizanye Raheem Sterling dore ko ari ntizanyo ntagaje kubanza mu kibuga cyo ni cyambere kuko imyanya yose akinaho yaba umwanya iriho Bukayo Saka ndetse na Mweneri yaba umwanya iriho Martinelli ndetse na Trossard yaba no kuri point yego ashaka kwakina ahengetswe hariho Kai Havertz hariho Gabriel Jesus bose ni abakinnyi yego barabanye baraziranye navuga ko we ikimuzanye cya mbere ni umusore uzi Premier League kuva mu ikipe ya Liverpool kuko yakinaga mu ikipe ya Liverpool ku myaka 22 ariko tutakinaga mu ikipe ya Arsenal pasoretse kudoa Jordan Sancho yakinaga mu ikipe ya Arsenal Raheem Sterling kuza mu ikipe ya Arsenal ikintu cya mbere gitumye aza mu ikipe ya Arsenal nk'intizanyo ni ukongera Swad icyo ni icya mbere
nukongera squad kuko aba numusore kuko ababyibuka neza ikipe Arsenal yatije umusore twa Marquinhos wabuze akazi akora kugira ngo agaruke kuko ntagari umusabu mwiza ikindi kuba iyo squad itarimo Emile Smith Rowe ikaba itarimo uyu musore Nelson Reyes bose ni abasore bari bafite ikintu cyo gufasha ikipe Arsenal mu buryo bwo gusimbura ariko batakoreshaga batafite mentality nk'iya Raheem Sterling abasore bibitwa ba Martin Odegaard ni abasore beza cyane ariko bakeneye umuntu ufite mentality nk'izabo nacyo kintu Arsenal burya nubwo tuvuga ibintu byinshi ngo yagiye itsindwa na Aston Villa n'iki ariko mu bintu bituma ekipe ya Man City mutwara ibikombe niyo squad irimo kuko ikipe ya Manchester City umwaka washize yaragiye ibintu byose iravuga ati ariko nkeneye umukinnyi mukuru ijya muri Chelsea gura Kovacic nibyo urabona ko ni system iyo ya Pep babano babagiye baca mu maboko ye bakoresha kuko yaguze Jorginho hari imikino imwe yagiye amufasha abantu batakwirengagiza nubwo hari imikino yatamufashe ariko hari imikino myinshi yagiye amufasha irahari kuko pati ntabwo akina seze yose oya nyuze maranavunika hari yamaze kubona ko yamaze kubona ko yaba Martinelli yaba Bukayo Saka n'abasore bamaze gukina imikino myinshi isaha n'isaha batanavunitse n'abasore agomba kuruka gukina imikino ye kuri strong ariko uyu musore akazageza aje kubasimbura bakagira icyo kujya mu kibuga bakabanza ubuzahinduye imirishyo uyu nguyu azanywe n'ibintu byinshi ari mu kipe azahinduye imirishyo kuko abatoza bose bahabutse nyuma yo kongerangira ngo barumeze nk'abantu batabyibukaga kwibuka format icya ya Champions League na za Europa bahabutse babonye imikino irimo urumva kuko hari iri umunani ariko hari nini mu gihe wakomeje hari nini noneho mu gihe utaje mu munani za mbere uza baraje urumva imikino yagiye gute yiyongere ukongeramo za FA ukongeramo za Carabao ukongeramo champion noneho iba ari umurimo ukongera ko abakinnyi bawe bose babahamagarwa mu ikipe y'igihugu harimo ubungubu hari rimwe bamwe bafite ngo World Cup urumva qualification tuvuga muri Afrika na CAN abandi bafite ntuza National League bafite World Cup hari n'iyo ushaka kujya gukamana hajemo n'ibindi so ubwo rero ari imikino myinshi cyane yari akenewe cyane mu bintu nagiye mvuga harimo ikintu cya mbere cyo kongera squad kuko yamaze kubura abasore babiri batatu bari muri côté offensif yaba Vieira yatije yaba Emile Smith Rowe yagurishije yaba Nelson bagiye muri Fulham abasore babiri Emile Smith Rowe na Nelson hanyuma icyo ngicyo ni cya mbere cyo kongera squad ikindi cya kabiri ni ukuzamura mentalite ya ekipe ufite abo basore nyine ba Martin Odegaard na basore babona kuvuze ko bakuru nabo ba Declan Rice ndetse na Merino bongiyemo ariko n'icyo gikombe abakizi ni bake urabona ko no kugenda afata abakinnyi mwaka ashize yaguze Declan Rice batwaye igikombe cya Conference League hanyuma yari yaguze Jorginho na Kai Havertz batwaye FA Champions League yazanye Merino umaze gutwara igikombe cya Yellow hanyuma azanye Raheem Sterling mu ikipe ya Manchester City yatwaye ibikombe ndetse no mu ikipe y'igihugu umwongereza akiri muto mufite abantu bazayabaganiza ibijyanye n'ibi bazi icyo gikombe aravuga ati kuno mukino hari ikintu gikenewe kugira ngo niyo nsinzi tuyibone yes hanyuma Raheem Sterling twibutse abantu ko ari intizanyo yavuze ati mbabwije ukuri munyizere mugiye kubona umwiza njyewe mwiza wa nyawe noneho arimo arasoza imbaraga zagomba kuzitanga yes ati kuza muri Arsenal ni ibintu by'ibyishimo ndabisubiramo ni ibintu nishimiye ati it's a perfect fit for me niho hantu numva nakwiye kuba ndi ati irebyo barabasore ba Arsenal uburyo bafite inyota iyi ntsinzi numva naba umwe muri bo uwo ni wo bita Raheem Sterling nyuma yo kwerekeza mu ikipe ya Arsenal akaba yaravuzwe muri Manchester kuko bashaka kumukoresha nka swap deal kuri Jadon Sancho ari naho tugiye kuhita tujyaho reka tureka kubatutse kujya kuri Sancho ahubwo tujye kuri Neto nawe yamaze kwerekeza muri Arsenal nyuma yaho murekuye Ramsdale byagaragaraga cyane ni Raheem komeza Raheem urana ko rwose uyu ni Neto rero mu mukino buriya hari ikintu buriya ikintu cyakomeje kugora Arteta cyakomeje kumugora cyane ni ukubona ufite Martinez na Bernard Leno basore bose ubona ko ari abazamu b'abahanga ukumva baragiye haza Aaron Ramsdale sinzi undi ndumva yari kumwe na Ndewundera na none umusore w'umunyamerika
Matsutsuno Matsutana rukumva abasore bose babiri nabo babona ko ku rwego rumwe ko wakinaga match wese yakinaga match ikomeye Matsutsuno agiye haza aza uyu nguyu David Raya aza kuntiza yongo ko kubana mugura kubera bitene imyitwarire yagize none no kubona David Raya ari mu kibuga no bench y'ikipe ya Espagne rukumva ukabona umbench y'ikipe y'igihugu y'abongereza Ramsdar nawe kandi utari mubi nawe utari mu buryo muzamu ufite ukina nka David Raya ufite akinyi beza hari ikintu yagufasha na ufite Ramsdar Prito na ufite Ramsdale muzamu nkuri ufite defense beza cyangwa se nabandi bakinyi beza hari ikintu ashobora gufasha ku muzamu nkuri n'akina batwaye no ko ufite na David Raya n'abazamu bose umwe muri bukeneye gukina aba batozi cyo namba kundi yakiza ntabwo ari nk'abandi bacu bo mu Rwanda avuga ngo nimba ari beza bose reka bagumane akeneye kuzamura iterambere rye nawe sore akeneye gukina umupira ejo n'ejo bundi yakongera akamukenera ntabwo ari uko yaguma muri ekipe ya Arsenal gusa no kujya mu yindi nk'uko yaguze Raheem Sterling bazi inceko n'abandi uko bakinanye baba bahuriye muri Man City akabazana kuzana Pedro Neto bivuze iki bivuze ko ni umuzamu uje mu kibuga cy'ikipe ya Arsenal ariko utaje kubanzamo aje kuvuga ngo igiye David Raya yavunitse yabonye iyo karita nge nzaza mu kibuga yes ni umuzamu utaje kubanzamo ariko wanabanzamo ariko wanabanzamo eh wanabanza kuyu nguye ari captain wa Burnham yego gutsona ni captain wa Burnham ni mikino itatu ya champion yose yarayikirye ikipe ya Kenya Burnham yambaye mu banditso yaje rero nk'intizanyo Arsenal ni nyuma yo kurekura Ramsdale werekeje muri Southampton Ramsdale nawe ikindi kintu ntabwo wazagumwa urabona ko umutoza kipe gihugu yarahindutse ubu bafite umutoza w'umusigiri ariko ashobora kuza umutoza ntaguhamagara kuri mu bench rimwe ikipe yawe akeneye gukina n'umuzamu akeneye gukina rero akeneye gukina muri ntuzi buriya mu bwongereza umuzamu ntibisaba ngo ubukira muri Manchester cyangwa za Chelsea oya upfa kuba uri umustata ahantu waramaze kugaragaza urwego rwawe turamuhuza rero Neto akaba yamaze kuba yerekeza mu ikipe ya Arsenal ubwo ni backup kuko ntabwo mwari kugumana umuzamu umwe hanyuma reka tujye kuri Ivan Toni waje kuba n'abatungurana yigira mu Barabu Ivan Toni yantunguye njyewe akibikora kintu bino bintu cyane ariko akibikora bino bintu zibona ese ntekereza emo peti ikundi bicere kuko nubundi yarahanwe kwa uramutse umuteretse amafaranga ku meza abarika riri kid wagize ngo kugenda si ibintu byoroshye cyane yes akaba yekeje muri Alahili rero avuye muri Brentford ikintu cyo gitangaje cyane bita bigaragara ko atari kureba kuri kariyeri amafaranga yanaguzwa amafaranga miliyoni 100 kandi azamara igihe kinini miliyoni imyaka 20 kugeza mwaka 2028 azamakipa amafaranga ntabwo ari kuyirengesha ko yaba we yaba Victor Osimhen n'abasore bashakishwaga bavuga ati umwe muri bakoma kumubona byanze bikunze yewe ibi bintu biri kuntera ubwoba rero kuntera ubwoba cyane bishobora kuzatuma nahise mbona ko Cristiano ari ikindi ari undi wundi kujya muri Saudi Pro League muri Saudi Pro League uri uwa mbere mukinnyi ututse ku mugabane w'Uburayi waruzwe ariko uri abakinnyi bose bamaze kujyayo numuba noneho urebye ndiri zimaze gupfa ikintu kirenze ikintu kirenze nuko nuhatanye none batanye muri bavuga bakoraga ku bakuru ba Fabinho bamaze kugira indi mpaka yazanye umwana wo muri under 23 wa Brazil afite Diaby bafite Diaby bafite n'icyara bazanye muri ikipe ya Nasiri reba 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 wakize umupira byahata kwa Benzema kwa Benzema afite yo Diaby n'umusore akina muri Aston Villa wakina muri Leverkusen uri kumva ndi kuvuga ngo ibi bintu buriya no bona natote namita zo kugura yita zo kuganiriza Solanke yakiri kare naba ngaba Oli Watkins abakinnyi benshi benshi beza turimo turabona dushobora kuzisanga baragiye hari ikintu amakipe menshi ari mu Bwongereza abiri gusaba kugera kugura umukinnyi nk'uyu bisaba kuba wasohoye abandi nka karuzi ko n'umwaka ugenze neza kuri Mason Greenwood dushobora kwisangayo ariya barawe ntacyo gihomba ndabaza ariko n'umusore muto umusore imyaka 22 so hanyuma kuri miliyoni 40 rero nizo yatanzweho wita Ivan Toni ajya muri Al Ahly hanyuma uwo bita James Ward-Prowse yagiye muri Southampton nako Nottingham yagiye muri Nottingham Prito uyu ntago muri West Ham ntago ari kuzabona umwanya ariko n'umuhungu azi umupira azi umupira ko nyine se yari kuzajya gukora yambabaje cyane ndetse muri reba muri West Ham media ndimo ufite kuduze sibyo ufite Suseke uyu yari kapiteni wa Southampton ababyibuka neza umwaka ushize mediane ufitemo kuduze ufitemo Suseke no ndi mukase rundi baguze
baguze n'ubukiyo cyangwa muri median what the pros bataranagura nabo bakinyi bandi bafite na paketa bataranagura nabo bakinyi bandi what the pros nago yabanzagamo nge namahita bameza kuri we bafite n'ikindi kitwa Guido Rodriguez wibaze ko akiri muri Southampton yaramagarwa mu ikipe y'igihugu ariko yagiye muri West Ham kubera ba paketa kubera ba kudusi kugira na paketa asigaye muhengeka amagingo yanga y'ubwo ntagihamagara ahubwo hahamagarwa ba Bowen byari bikwiye ko agenda nubwo wenda kuri njyewe yego Nottingham Forest n'ikipe zose zo muri Premier League ziba zinakomeye ariko biragora cyane kugira ngo uzongere kuzamuka ngo ugere ku rwego wari uriho twabonye ba Calvin Phillips njye namukundaga twabonye ba Calvin Phillips twabonye ba Iranga ari kuzamuka neza twabonye abakinnyi benshi beza bagiye bajya mu ekipe mato bikaza kwanga ubu ngubu umusore witwa yitwa n'umusore akinaga muri Chelsea Ross Barkley Ross Barkley ntari mu Nottingham ndoto mutaho Barkley amaze no gukora ariko nyine abo bose nese wageze mu Prosper ntari kugenda abo bose ku myaka 29 abo bose bari kujya mu ekipe ntago bagitekereza yego wenda ashobora gukina bagamaragarwa gake ariko nabanakeneye no gukina kugira ngo agaragare Yes hanyuma uwo bita ubwo tugarutse ku gatokora Arsenal abonye ko Mikel Merino yavunitse nibyo umuntu yavugaga ahita agira ikibazo nibyo umuntu yavugaga nk'ubu ngubu yagonda ushobora kuvuga ati koko kubera icyo avunitse ariko kuri gatandatu Declan Rice yahakina Jorginho yahakina na Thomas Partey yahakina Julian Timber buriya nawe yahakina iyo ufite abakinnyi bane ku mwanya umwe uba ufite ibisubizo ubu ufitemo batatu ariko ufitemo na Polivan ubu ufite uvuga ati byuza swati yanjye ibaze nka cyagiye cya covid arasana yo kubitwa imikino itatu ibanza hari impamvu nuko Thomas Partey yahise arwara covid ukenera squad ikenewe so akaba ni urutugu ni Gabriel yamuguye hejuru ahita ajya atsikamira urutugu yavuze ko ari iminsi ari afite nk'ibyumweru bingahe ni nka bibiri bitatu gutyo so bita Armando Broya nawe niyo umukinnyi w'ikipe ya Arsenal abantu baramuzi wa Chelsea nako nawe yamaze kuba ava muri no ekipe ya Chelsea twagiye kuri Armando Broya akaba yaje kuberekeza muri Everton mane ivi yari kene mu mediateur yaje mu mediateur mu pete yari kene mu mediateur cyane kuko onanaragiye neza ubwo nawe ni ntizanyo onanaragiye neza dukure abura mahitamo abura ikintu cyo gukora pe neza biranga navuga ko ni amahitamo meza cyane kuri biraza gutuma dukure ashobora kuba yanakina niyo gatandatu na Idrissa Gannage uyu musore akaza kubajya imbere nta kibazo na kimwe kuko ba Calvert-Lewin yabuze umuntu umuha imipira pe yaramubuze rwose umwana w'umubaherwe Calvert-Lewin ahangaha kuri Enzo Moresca nawe urabona ko byibuze arimo aragabanya squad nini y'abakinnyi benshi yari afite nguyu baramutije ariko ashaka kugurwa umwaka utaha yagiye Raheem Sterling buriya nawe hari Kepa nawe ntago agomba kugaruka ubundi arimo kugurishwa byanze bikunda Kepa ntago akiri umukinnyi wa Chelsea ndumva atakiri muri Real oya Kepa n'ubundi ni wa Chelsea ahubwo nuwa Chelsea ariko noneho mu gihe wari ku isoko barabwiye ngo ikipe yose ishaka yamuganiriza kandi yaraguzwe Kepa naruka ko yagiye Kepa yaraguzwe burundu ntago azakomeza nibyo nandimo ndavuga kuko mwari mwaramuzengereje niba yize igicuruzwa cyane yaragiye muri Bournemouth nibyo yagiye muri Bournemouth yagiye muri Bournemouth yagiye muri Bournemouth rero nibyo nandimo ndavuga kuri aba papa cyangwa se abantu batoza baciye mu maboko ya Pep Guardiola Pep Guardiola nta gushobora kuba umutoza wungirije utari muri liga mu bigaragara kandi wiga ibye kuko Pep Guardiola akijya muri Manchester City yese yirukana yatura n'ose baratungurwa ahita yirukana Damian Duffy n'ose baratungurwa Otamendi yakinnye imikino mike ndumva ari nk'umwaka umwe cyangwa ibiri ahita agenda Arteta yatandukanye na Aubameyang atandukana na Nicolas Pepe wari uhenze urukumva hanyuma uyu nguyu Enzo Moresca nawe rero bakiye kugenda atandukana nabo gake kure gufata icyemezo cyo kuvuga ngo ndekuye garaga ni icyemezo cyo gikomeye garaga wari kapiteni man ni icyemezo cyo gikomeye nibyo ndimo ndakubwira none se nimba uvuze ngo ndari teta ndekuye rakazete ndekuye na Aubameyang
uzanye Gabriel Jesus. Naje ni niro gufata risk. Rero nabatoza bigaragara ko bigiye kuri Pep Guardiola icyo kitwa gufata risk muri football. Kandi ubona ko sometime we are here. Yes, ekipe ya Napoli yamaze kubisinyisha mu petit bita Billy Gilmour abantu baramuzi kuri Brighton yakenyera muri Chelsea. Mpeti yagiye ate. Billy Gilmour yakenyera muri njava muri Chelsea ubwo naratunguwe. Kandi umwana azaba yari mu petit z'umupira cyane. Kandi n'umwana aho. Billy Gilmour rero akaba yagiye muri Napoli. Yasanzwe mugenzi we. Asanze mugenzi we. Eh. Kandi no mu gihugu kimwe. Eh yasanze nyine McTominay. So nawe maze kuba rero yerekeza mu kipe ya Napoli. Hanyuma uwo bita 23. Musore imyaka 23. Ariko ikipe ya Brighton. Ikipe ya Brighton ifite umutoza w'umwana kubi. 3 numwe. Ikipe ya Brighton, ikipe ya Brighton ifite umwana ukina ku mwanya wa Billy Gilmour. Urebye umwaka washize. Ntago Julian Nsizo yigeza kina. Yakinye imikino mike cyane kuko yari yaravunitse. Rero Julian Nsizo no ku mukino heruka Manchester yatsinzwemo na Brighton. Yaje asimbuye Billy Gilmour. Yaje musimbuye. Ni umusore ibintu byose Billy Gilmour afite. Nabyo Julian Nsizo ariko ikina mu rusha. Nsizo ashotera kure pe. Ashotera kure kandi umusore muto. Yitego yatsinze Chelsea ndabivuga. Ntago nzakibagirwa. Faze retour umwaka ushize. Shot ikomeye cyane. Cyo kunganya ndumva. Fili yari aziciye. Hanyuma nyuma uwo bita Sebastien Haller we yageze muri Leganes. Sebastien Haller umunya Cote d'Ivoire kuva muri Borussia Dortmund. Bosha Dortmund ifite umwataka ndumva ejo mundi yaratsinze ibitego bibiri ni umusore ubona ko bakibura Flucklug basa nkaho ariwe batekerejeho cyane kurusha kuba bahita bavuga ngo nubwo dufite Sebastian Haller bakirekura reka tuvuge ati nubwo Flucklug agiye reka tujye twubakira kuri Sebastian Haller ntabwo ibyo bintu byiza bitekereza kandi Sebastian Haller nawe umuntu wahaye igikombe cy'igihugu cy'Afrika ukayigiye Cote d'Ivoire nk'umwataka n'undi waje umutoza Telemana n'amuntu ntabwo yagombye kwicara ahubwo afite n'imyaka n'ubundi nk'inga yo gukina mu kipe y'igihugu. Yes, hanyuma uretse ibibazo yagize by'ibibazo by'uburwayi akanseri y'ubugabo byaramugize abantu benshi bari basukazana ari ku mupira ariko abona aragarutse ku bw'amahirwe yaravuwe arakira agarutse kandi agaruka ari hejuru kuko yagira Fukurugu nawe nta n'ikipe navuga ko itakaje elema ifatika. Hanyuma Everton akigera muri arahiri byahise byica deal yo bita Victor Osimhen. Akomanisha ngo ko Osimhen bigenze usko Osimhen bigiye kurangira asoje muri Napoli. Nubundi araguma muri Napoli. Kana Napoli nta gikombe yatwa nubwo yaguze bari abasore. Anagiye ubwo yazasohoka muri ntuze yo mu kwambere. Muri yo mu kwambere. Naho ubundi ubu ni umukinnyi wa Napoli. No muri Chelsea byanze. No muri Chelsea byanze nyine. Ku munota wa nyuma niki bamubwiraga bati wapi. Manager yari yashize imbaraga cyane muri deal yo muri Saudi Pro League. Birangira rero nayipfuye kubera iki bahise babona uyu muvandimwe Ivan Toni warufite offer navuga ko we yumvikanaga nirukanka cyane batavuga rero ati afazaraho kugira ngo tukomeze kuriraya kuri Victor Osimhen reka twifatire Ivan Toni ubwo rero bituma Victor Osimhen akwamira muri Napoli ubwo nasohotse ari nuzasohokamo yazasohoka mu kwezi kwa mbere navuga ko aba basore aba manager babo nabo sinzi ibintu baba barimo bita binyibutsa deal ya Koulibaly. Koulibaly Liverpool yamushatse, Chelsea yamushaka, wareba Koulibaly ari kumwe na Thiago Silva, wareba Koulibaly ari kumwe na nono Captain Virgil van Dijk. Ukabona byubuza n'isura ishobora kuba nziza, bishobora no kuzamurwa rwa Koulibaly birangira yisanze muri Arabia Saudite kandi byari byiza ko ashobora kwisanga Premier League. Yagiyeyo imburagihe ukareba aba manager ugafata ukavuga ngo nimba Victor Osimhen atsindi ikipe ya Napoli akaha igikombe nyuma y'imyaka myinshi itari ifite ndetse akanatwara n'igikombe ku mugabane wa Afurika cy'umukinnyi mwiza, uwo ni umukinnyi ushobora kuza kumuha amafaranga bitewe n'ibyo bintu bibiri byonyine. Atwaye igikombe cya Napoli, atwaye abaye n'umukinnyi mwiza w'umwaka ku mugabane wa Afurika, uwo ni umukinnyi ikipe yose yaganiriye yakuganiriza. Ugomba guhita uvuga ngo rekanya ryakirikare. Aba manager nabo mbona
hari igihe bitagenda neza. Napoli Napoli ni kite yatumye hajamo no gushwana hagati na Napoli ni kwite. Hajamo gushwana hagati na Napoli. Umuntu anavuga ko Napoli kumugana kuko na Kulibali niko byagenze. Imikino ya mbere nibaye mukinishije baranamuririmba bamutuka bibibazo byinshi cyane. Victor ageraho yumva ntagishaka no gukina. Umusore nawe yambariye mask. So ubwo bihari ntabwo baraza kuba ari muri squad ya Napoli iza kubikina. Urumva ubwo biragoye ko hari cyaba rero mu minsi yindi isigaye ubwo reka turebe bigiye kumugora pe. Yes, nta gishaka ngo no gukina rwose, nta gishaka no gukina ikipe ya Napoli. Hanyuma Jadon Sancho yerekeje nawe muri Chelsea. Jadon Sancho ubundi Chelsea zikina ibura Chelsea abura attaque de pointe gusa ubundi dore Toni yari yarwanyu Ivan Toni yagombaga kuza ariko bataka barahari mana bigwirirana eh ah Jagis arahiri oya bataka rukwanda no kuba ku isoko bataka barahari mana nuzi kandi ubona ba Victor Sime byanze oya umwaka utabaragura baragura uri Watkins nago reka Manchester yitugura nago yitugura bakibose ikipe Watkins se nago yitugura kibose ikipe kwa mbere oya ndetse no mukwezi kwa mbere ndega ibyo nakubwiye aba batoza ntago bagurira rimwe mana reba reba Jurgen Klopp akiza mu kipe ya Liverpool yabanje kugura Firmino bazo basaje manage ndabaza gake gake agiye nogera bakiba kuri nkaba nkuno Fabinho niyongeramo bati yagwari kata ugende ugura gake kuba aguze Sancho akaba arongera amasezerano ko Palma akaba afite Noni Mandweke n'abasore ndetse akaba afite no Neves wavuye muri Wolves n'abasore ubona ko nyine ibazo kuri kuragara ukaza no baki ni kigaragara ko ashaka kubaka empire yiwe none n'ikintu ikintu agomba gutekereza niba afite ibi byose nkaba natize Charoba urukumva nkaba mfite nari tatakiza atije abakinyi benshi urukumva abakinyi bari kugenda bati ari kubanza kareba ari kubanza kareba ngo aba bantu ndimo ndatiza byibuza nshaka kuzakuramo umwe cyangwa babiri bashaka kuzaza kujya gute nabwo kuzamura Swad cyangwa se yaba yazamurwa akaza kubanzamo nkabira bya William Saliba hanyuma ubwo Sancho ni ntizanye ariko iyo igurwa nanone igurwa umwata akazagurwa n'ikindi gihe ko Chelsea y'uno mwaka yego iramutse yamutswa igikombe yaba ari amahirwe ariko si ibintu binini plan yabo. Yes, ngo Jadon Sancho muri Chelsea nawe yabishakaga Manchester yabanje kubyanga ko no mu kiganiro itangazamakuru ku munsi w'ejo Eric Ten Hag avuga kuri match of Liverpool ndetse no kuri transfer yari yavuze yuko ati murebye imikino dufite dukeneye squad so rero ku bwanje Sancho arahari ariko sinzi ibindi biri inyuma ubwo ibindi biri inyuma ni hagati y'umukinnyi ndetse n'ubuyobozi bari kugira n'andi ma equipe Chelsea rero na Manchester baje kumvikana Sancho ahita rwose yerekeza muri no equipe ya Chelsea hanyuma ubwo se hari deal dusigajira Sizingizi ni Trevor Charoba yego ni Charoba cya kuri Charoba ikipe ya Crystal Palace ko nayitinye twaje kuri Charoba pasi dukomeze ikipe ya Crystal Palace niba Charoba na McGuy umupito wakinanaga na Stones muri ekipe nasionale na mudefense mwiza McGuy wongeye na Charoba sibyo urebe Edikentia mu urebe Edikentia muri kuri attack noneho banazanye matano Mata nawe ni uhari nawe ni uhari ni ikipe navuga ko niyo kwitondera nubwo wenda yego ni amakipe azagakanga ama ekipe ariko kuvuga ngo ngubungungu byibuza ngo amanota ngo turi kubaranga amanota ngo ya Crystal Palace ngo bitonde ya Crystal Palace niba tungure ibaye nkizazindi za Yannick Bolas yeah eh bitonde kuko ifite abakinnyi bazi Premier League bamaze mu nigi ubwo rero yinjijemo ubwo Edward Kentia Matana n'undi bita Maxes Lacroix wavuye muri Wolfsburg ndetse na Ismail Sarr wavuye muri Marseille na Ismail Sarr ntuhari umpita umwataka yego ntuhari ntuhari ayitondere ariko nabo ubwo bakaba barari kuyiwita Jordan ayo wagiye muri ariko ibaze ko iyi kipe rukumva ifite Dean Anderson sibyo ifite McGuy sibyo ifite Belechi Eze urukumva ifite Sal uyu wa munya Senegal yongiyemo nyine bwongiyemo Sal yongiyemo Charoba kwibuka ko yarekuye Olise none sirumva kurekura Olise sibyo ukazana Sal na Edikenti yari ikibazo ni bwo nyine zagoma muri ya myanya yayo ariko nyine
ariko rise afite runini nafatiye ah rise sha hanyuma ubwo na Ramsdale yamaze kujya muri Southampton twa twabigarutseho so ngibyo rero Ramsdale namubonye ifoto ye manager ni umusazi njyano namubonye ko ari umusazi ni gihe yambaye bya bintu by'ibyana nani nabwo yasigye yambaye ikindi kintu ameze nk'umugore akwiye tinyu murya benshi ko nta n'ikintu imubwiye se nane rwose hanyuma ubwo reka tugere aho ikipe irakomeye ifite na mateta irakomeye mateta tubwire abantu ko turi kumwe na La Grue Confiance Trading Limited Anton yes La Grue Confiance Trading Limited ni kenkari ya mbere ifite ibikoresho byinshi by'ubwubatsi cyane cyane uri nko muri finissage z'inzu yawe cyangwa se ushaka kuvugurura inzu yawe bagufitiye amakaro meza cyane mu ngano zose zitandukanye mu mabara yose atandukanye amakaro ava mu gihugu cy'Ubuhinde ndetse no mu gihugu cy'Ubushinwa dore ko bakorana n'inganda zikomeye cyane zizwi ku isi ya Rurema zirimo Somme ndetse na Goodwill bagufitiye kandi langete nziza cyane ibintu byazeke mu bice mu nzu zanyu mu bintu by'imbingo rwose cyangwa ibintu bidafatika by'ibyamvagara mujye muri La Grue bakubite langete nziza cyane mukore plafo ijyanye n'igihe maze gahunda zigende neza cyane bagufitiye sika irwanya imidicte meze neza cyane ubukonje bukabije amazu inzu yawe yatangiye kwatakwa fata sika uvange na gasima gake ubundi gahunda zigende neza cyane bagufite mubaze zitega dare bamena beto nazo ni muri La Grue Confiance Trading Limited amatoilette meza cyane bikoresho byose wakenera muri kenkayori byose urabasanga rero hariya imbere y'umukindo center hariya ku gisozi mu gakiro ka gisozi wongera urabasange iremera kirenga dodani yo kwa rwahama imbere ya Saint Paul urahita uhabona icyapa kinini cy'amabara y'umutuku n'umweru La Grue Confiance Trading Limited n'abantu bagabo cyane yes hanyuma ubwo iyo ufite ibyo bikoresho ariko ubukeneye no kugana muri Sunshine Rwanda Salaming ya mbere yuko n'umundi ugira ibikoresho byo muri La Grue Confiance Trading Limited bisaba kujya muri Rwanda Sunshine Ceramics Limited ukagenda ukagura amatafari meza akomeye dore ko muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda ariho hari amatafari meza akomeye kandi asa neza ku buryo utakena no kwitera gusiga irangi arimo ngano zitandukanye zirimo block bricks solid stand bricks gatandatu n'ibice bitatu ndetse na half bricks n'izindi zigiye zitandukanye ubu ngubu mu Rwanda Sunshine Ceramics Limited kandi iracyafitiye abakiriya igabanyirizwa rya 50% kuri produit nshya hanyuma arakubwira ko rero mu karere ka Gasabo ikabuga ahitwa Nyagacyamu za Rugende ariho baherereye kuko urava kuri ku muhanda werekeza aho uri buze kuba ujya kuri urwo Rwanda ni milimetero bibiri ikindi kandi unakoresha Google Map cyangwa se ukabanahamagara nimero uri kureba kuri ekra zawe zinoroshye cyane 0733391 5 yes hanyuma ufite iyo nzu n'imwe ibyo bintu byose ugeze mu matera Rwanda fo mujye hari ikibazo cyo ugomba kuryama kuri kumufariso abantu baguseka matera Rwanda fo mure rikomeje kugenda itudabageza kuri ubu ngubu abana banyeshuri bagiye kwiga nyeshuri bagiye kwiga kabisa urabona ko nkuru ya muryango mbere utararyama kuri matera Rwanda fomu byari ibibazo nta kugoheka hanyuma rero matera Rwanda fomu bafite matora z'amoko yose imisego ndetse n'ibiringiti urumva muri ibyo byose urabikeneye cyane basure rero ku cyicaro cyabo aho baherereye hose uhitiremo uburyamo bukubereye mu gihugu hose barahari egera umucuruzi wa Rwanda Form aho uri hose maze wigurire matera yose wifuza ushobora kubasura ku rubuga rwabo rwa rwandaform.com cyangwa se ukabahamagara kuri 0788 7306 6 cyangwa 0788 3035 32 matera za Rwanda Form ziri mu moko agiye atandukanye aho iyo uguze iyo bita executive ndetse na super executive cyangwa se inzozi matera bahita bakugabanyiza 5% abifuza rero kandi kubahagarara mu bice bigiye bitandukanye baraguha ubukode barakwishyura ubukode bw'amezi abiri ubwo nabifuza kubahagarara mu bice bigiye bitandukanye so ubwo Rwanda Form urumva ko intego yabo ni ukuboneka ahantu hose mu gihugu hanyuma turi kumwe n'abandi bafite ibikorwa bagiye batandukanye reka ku isaha y'isayine twumve ibyo baduteguriye hanyuma turagaruka twinjira muri Europa League qualification cyangwa se amatombora ndetse na conference ariko kandi dufite championnat zo hanze dufite ikipe y'igihugu Amavubi dufite basket dufite igare ndetse n'andi mikino igitandukanye ntimujye kure
reka dufata akanya gato hanyuma turagaruka mu kanya. Waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye, ni kubw'iyo mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe inganda imasoro rwa Matera Dodoma rubakorera matera zitandukanye zabe zirimo rasoro, ibitanda, imisego n'ibindi byinshi. Ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board. Waruzi yuko Matera Dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri Afurika y'Iburasirazuba no hagati, bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize ibi muri Made in Rwanda 2019. Shishoza urebe ku muguno wayo niba handitseho KFL Magodoro Dodoma. Super Flesh bakuzaniye ikirungo cyitwa Intracofits kivuye ku mugabane w'Uburayi. Ni ikirungo umworozi avanga n'ibiryo by'inkoko, izitera zikaguha amagi y'umuhondo nk'amwe y'amanyarwanda kandi zigatera ku kigero cyo hejuru. Mu gihe inkoko z'inyama, iki kirungo kizifasha gukura vuba ku buryo mu byumweru bitandatu gusa umworozi aba atangiye kubara amafaranga. Intracofits, iki kirungo murakibona mwifashishije nimero za telefone ziri kurekara. Better home starts with Sayona. Your home appliance at one place. Sayuna, your dreams made real. Manufacturers Limited gwa ruganda rusanzwe rubatunganyiriza bombo z'inkorora ndetse na bombo mwakunze muri benshi zandi mu Nyarwanda rurakataje mu kubatunganyiriza inzoga ziza mukunda kubera uburyohe nagereranywa. Umuntu wese wamenye ibanga rya Yego Manufacturers Limited yaciye ukubiri n'ikitwa Hangover. So mucurure kuri Gorilla Gin, Leon Vodka, Gorilla Waraji Coconut ifite umuhumuro mwiza utera akanyamuneza ukagubwa neza. Ubu noneho twabazaniye ibinyobwa bishya birimo Lion Heart Whiskey ndetse na Lion Heart White Rum. Ubifuza ibindi bisobanuro cyangwa se kurangura, mwadusanga igahanga mu cyanya cy'inganda cyangwa mukaduhamagara kuri izo nimero ziri kuri screen. Yego, ibyishimo byawe ishema ryacu. Ubumenyi ikinje bupfura ni bimwe mu bizafasha umwana wawe kugera kuri muri buno buzima, ariko ugomba kumuhitamo amahitamo akwiye yahagomba kubikura. Aho nahandi ni muri Trinity Nursery Primary School. Irindi shuri ry'ababigize umwuga mu kwigisha no gutsindisha imyaka yose umwana bikamubera akabando. Bafite abarimu b'inzobere bafasha abana kumenya indimi zose kandi neza, batozwa gukunda Imana, umurimo ndetse n'igihugu no kugira discipline kandi bakabenya intyoza cyane. Kwandika byaratangiye imyaka yose ihuta imyanya itarashira. Bandika iminsi yose kuva kwa mbere kugeza kwa gatanu, kuva saa mbiri z'igitondo kugeza saa 11 z'umugoroba. Trinity Nursery Primary School urabasanga ku Gisozi mu mudugudu wa Ntora, akagari ka Ruhango, iruhande rwa Dove Hotel.
mwabugiye butandukanye tuba tumaze kumva twa tukaba atugarutse muri amforme twinjire muri Europa for Big Energy kwiruka cyane aya mani kandi mani pasi unzanire phone turebe niba abantu bakoze umuganda cyangwa badukurikiye hanyuma ku munsi ejo habaga tombore ya Europa League ndetse na Europa Conference tero wizi icyo bita tableau periodique buri hari abahe tumenye ibyo ari byo uruvangitiranye rwa heribibibis tumenye ibyo ari byo gusa poti ya mbere abantu barabonamo ko harimo Roma na Manchester Porto, Ajax, Rangers, Frankfurt, Lazio ndetse na Tottenham na Slavia Praha. Niba ngo Roma ifite Frankfurt ikagira Tottenham urumva? Ubwo izabanza mu rugo yakire Frankfurt. Ije hanze ikire na Tottenham. Mu rugo yakire Braga. Hanze AZ Alkmaar. Mu rugo Dynamo Kiev. Hanze Union Saint-Gilloise. Mu rugo Athletic Club mu gihe hanze ari Esbog. Manchester United ifite Rangers ikagira Porto ikagira PAOK Fenerbahce Bodo Glimt Victoria Prison Twente urumva ikipe kandi karanchance ubwo Porto mwabonye ko ifite United ifite Lazio ifite Olympiacos ifite Tel Aviv ifite Midland Bodo Glimt Hoffenheim ndetse na Anderlecht so ubwo kugira ngo byihute neza bigende neza pasi na tunyuremo ara makipe twatoranyije kugira ngo turebe imikino asa nako makomeye cyangwa azwi ikipe azwi kaduhere kuri Manchester United Manchester United yes Manchester United tujye kuri Manchester pasi Manchester nkuko nimaze kubwira ifite Rangers match ka Rangers mu rugo karagenda ubwo mu Rangers na Maniu ndebere niba nzava yo murano mbakipe Maniu n'umwakuzwe na Manisco Maniu yateni hage ari bwo mbonye ikomeye ifite Porto izajya gusura Porto urumva yakire bita PAOK yakire bita Fenerbahce nubwo nako ije hanze kwa Fenerbahce Bodo Glimt Victoria Prison FC 20 ikipe niba ngo FC CB ya chance ariko ndabona hano Manchester akwiye kuko oya izakomeza nta nubwo tazanye imizozo yingi rwose itegereza cyane ari mavuga ukuntu imikino ubu ngubu igiye kuba myinshi akeneye squad ntagira bya byago bye yavunikishije ba Casemiro bakajya muri Ajax bizaba ari ibindi byamugora byagorana hanyuma turebe na Tottenham ikipe ya Tottenham nayo tombora yayo uko yaje kuba igenda Tottenham ifite Roma mu rugo kagira Rangers AZ Alkmaar Frankfurt Karabakh Galatasaray Esbog ndetse na Hoffenheim ayo makipe ikipe ya Tottenham ifite Tottenham Hotspur ndumva nta yindi kipe irimo hano mu Rwanda kuguru nta rwitwazo hano yeah ntabwo reka tujye no muri conference no muri conference naho ku munsi w'ejo naho baratomboraga muri Europa Conference League habarizwa ikipe ya Chelsea Chelsea ntihibarizwa ikipe Antonio tukagerekaho ku kantu koreho ikipe Antonio ibarizwa ariko niyo yes natwereke Chelsea twereke Chelsea imikino ifite nadufasha twereke Chelsea imikino ifite Chelsea FC muri Conference League Chelsea London ngiyo imikino irimo amakipe aka makipe izi kipe none zanatombe neza cyane ifite Gent mu rugo Atalanta gusa urumva ikagira Heidenheim hanze yo mu Budage ikagira Astana hanze ikagira Shamrock Rovers mu rugo ikagira Panathinaikos hanze ikagira ndetse na Noah tindi bita Noah gakipe kitwa ngo Noah ikipe yitwa Chelsea yatsinzwe n'ikipe bita Serviette nabonaga bari kuyisereza cyane so ngibyo rero ubwo ayo makipe niyo twavuga niyo ko tombora yaje kuba igenda kuri ayo makipe yo mu gihugu cy'Ubwongereza hanyuma reka twigarukire ku mavubi yacu tugaruka no mu Rwanda ku munsi w'ikipe y'igihugu amavubi ikaba
yarasuye na perezida wa Ferwafa ari kumwe na minisitiri w'intebe na minisitiri wa sport Michel basi ikipe y'igihugu Amavubi ahiri gukora imyitozo bari kuri stade Amahoro niho bari bari ninjoro mu mwitozo wa nyuma bakurikiye umwitozo wa nyuma w'Amavubi uretse kuba ari umuyobozi mushya ugomba gukora ibintu nk'ibi ngibi kenshi twagiye tubibona ko abayobozi bashya bagomba iyo hari ama event atandukanye cyangwa se hari ama equipe ari mu myitozo arimo ushobora kuyaguru yaserukira igihugu kenshi bajyayo bakuretse kuba ibyo ngibyo yabikoze ngira ngo aba nta muntu umutazi neza yuko motivasiyo y'ubuyobozi ibikenewe yaba mu kazi yaba ndetse no mu gukina mu mpira byari bikenewe ko ahagera icyo babwira cyose nubwo atabwira amafaranga cyane ko ari babatekereza kuba hari byonyine niba batekereza ko iyo muri ruhago rwose kuba hari byonyine na ni ikintu cya flash kindi kandi ubona ko ikipe y'igihugu y'u Rwanda rwose kuza kuyisura mu mvura nyinshi bamaze gukoreramo biragaragara ko bafite ishyaka rero kongeraho n'abayobozi bose bari bahari harimo abayobozi muri Ferwafa hariyo Vedast hariyo Matiko hariyo Lu hariyo na president wa federation ndetse na ministry urumva ko navuga ko ni motivation iri guha aba bakinnyi yaba n'abari buze kuvamo yaba n'abari buze kugumamo bose biragaragara ko bafite umujyi umwe cyane ko urwebuzo uri kubasura kenshi yego Matiko kera kabaye yagaragaye kabisa ko yagaragara mu matoro yakoresha ikipe mu mvura cyangwa ni uri bugenda yo delegation ubwo si yo mpamvu yagaragaye tujyana na bose cyane ubundi nawe uje ujyana nabo ni bose cyane nuruza none wa muje n'inzo bitwa nde buriya ni vice president wa kabiri share eh ni wowe ukunda kuri ntajya siba oya yagiye ubushize bara switching ari kumundo umuntu ako bati ubwo bagomba no kuba so ubwo twitega iki kwivuba twitega iki kwivuba wini urumva bari bavanga bakoze mu mvura witegura ibi ingambo zitegura ntose kumama kwihanga kuzuba rya kazi kwa mutwe wose yitoza yemumva kora ugeze muri byuka isanga ku mutoza Frank Tosten n'abasore be baraza kuri gahunda baraza guhaguruka uyu munsi berekeza ari ya mu gihugu cya Libya baranyuriyo za Qatar bamanukire iyo ngiyo za Tripoli n'abasore navuga ko byanze bikunze bagiye nabo bwa batagiye gupyinata ntago bagiye gukina gusa ahubwo bagiye guhatana nibagenda bafite iyo esprit yo gukina nyine ubwo baragenda bakine gusa tu nta ntsinzi twababaza gukina nyine ni yaje umwana akina nundi aha ariko niba bagiye guhatana bagiye ku rugamba kandi urugamba ruba rugomba gutsindwa ugatahana umudende cyangwa se ugatahana umudari ubwo rero no ntekeza ko no mu mpanuro nyakubahwa minister wa sport bwana Richard yabahaye harimo ko bagomba gucyura amanota 3 bagomba gucyura intsinzi bakanamwakira neza bamwakira muri ministeri banamwakirana intsinzi ibyo ngibyo nibabikora nawe ntekereza ko nibavuga rizajya ryijyana ariko nibatangira rero bamutaba mu nama biraza kuba bigorana kuri iyi manda nshya ya minister Richard ubwo ikiriho ku Mavubi nuko Libya ni ikipe ikinika ariko nabo bagende bazi ko bari wabandi batagiye nk'abagiye gusarura nyine Libya ntagari insina ngufi bagiye gucaho urukomo uko biboneye n'uguhatana n'ukubikorera bamaze igihe cy'ibyumweru bibiri mu myitozo umwanya mwiza rero wo kuba bareba uburyo batahukana intsinzi so n'umukino rero ugomba kuba ku itariki enye ku munsi wo kwa gatatu ukaba ku isaha ya 12 z'umugoroba ukabera kuri stade ya 11 Kanama Stadium kabisa tariki bifite byinshi vuze mu mateka ya Libya 11 Kanama 11 kwa 8 nakereza ko kuri abasore mu Rwanda ubwo bazagira umwanya mwiza wo gukora imyitozo kuri la stade ko banagiye kare bigendanye n'inzira za hariya no kugenda ngo bamenyere ikirere nakereza ko ku munsi wa mbere bajye buza bazaba bamaze kurandinga neza bakaruhuka kwa kabiri gakora umwitozo uri officiel ku kibuga bazakiniraho kwa gatatu meme nayo masaha ubundi umuriro ukazaka ku munsi wa gatatu rero twese abanyarwanda duhanze amaso abasore bacu bazaba bari ku rugamba i Tripoli imikino itandatu mana tumaze gukena yadutsinzemo 3 dutsindamo 1 tunganya 2 nibyo nagiye kubwira Antonio nubwo turi kuvanga dukeneye intsinze cyane ikipe ya Libya ni ikipe nabonye dushobora cyo ni cyambere ariko kandi ni ikipe ubwo twa tujye kujya mu gikombe cy'Afrika
ubwo twe tujye kujya mu gikombe cy'Afrika ni ikipe twari twatsinze Dadite Kiyama bibibazo cyane ikindi mu batu yo tuyitera bitatu kubusa mu batu dukubise mu batu dukubise bine kimwe tukubita bitatu kubusa bitatu kubusa haracyari mahuka ni ikintu kigaragaza ko ni ikipe dushobora iwacu ariko ni ikipe dushobora iwabo nibyo bintu bya mbere byo kwitondera ikindi nubwo tuvuga ngo ni ikipe dushobora iwabo ni ikipe itagipfa gutsindirwa iwabo kuva mu mikino ino mikino yatangira ya World Cup qualification nago iratsindirwa iwabo yanganyije na Cameroon hanze yanganyije itego kimwe kuri kimwe yatsinzwe na Cape Verde yego nibyo ariko ntiratsindirwa hehe iwabo nico kintu cyambere bagomba kwitondera u Rwanda batekereza ibintu nange irakomeye mu rugo batekereza ibintu bibiri Libya mu rugo uziko uziko baba batekereza ibintu bibiri birindwa mu batekereza yeruka gutsindwa mu rugo muri 2021 itsindwa na Egypt n'ikipe itagipfa gutsindwa iwabo rero byaba byiza uyu mutoza ngoya gushaka rimwe ntago ariyo byamahitamo ya mbere amahitamo ya mbere yego ni ugutsinda ariko batsinde mu buryo bw'imipira miremire cyangwa counter attack birinde gukina ngo kuko nyine bakine nk'abari hanze block bar yego batangira ku ma counter attack nyine bacuje ku counter attack ariko banakine imipira miremire sometimes bagire nk'iminota 5 cyangwa 6 yo gukina nyine kugira ngo bakine mu rugo rwa adversaire ariko birinde cyane ko basaba bakwinjizwa igitego hari uko uyu muri Libya none acunga kareba nta nubwo no kuvuga ngo ntago batsindirwa iwabo ntibapfa no kwinjirizwa yes ni ikipe ifite amanota 7 mu mikino ya kabiri iki cyo gikombe cy'isi ya kabiri nyuma ya ikipe ya Cameroon ya twebwe ntidufite 7 ntidufite 7 harya iratwe ntago tumeze na muri mwitsinda yebo itsinda atwe turakaze so ni umukino tuzagira umwanya tugaruka aho bamwe bakinira bagomba guhura nabo mu gihugu cya Libya bazabasangayo abatarazi ngo nabarimo mutsinzi Ange nabarimo Mangwende nabarimo Georgia nabarimo na Jihad ndetse na Maxime yego so ngibyo rero ubwo iyo ni ikipe y'igihugu amavubi hanyuma uyu munsi kandi ubwo kuri Ikirenga Stadium haraza kuba umukino wa gishu tuza guhuza ikipe ya APR iza kuba ikina ikipe ya Marine FC Marine na APR Football Club umukino wa gicuti wo kwisaha isa 9 ubwo agiye graphique ngo yageze graphique si wese titire shushye rugamba mukuru Uwe titirele kuko Paveri nzira yamaze kuba ayerekeza mu kipe y'igihugu ya Congo Brazzaville. Yarafashe umuntu mushyushya rugamba mukuru Pierre. Abashyira hariya akajya akora bya bibindi agasimika ngo so ubwo rero ni umusore uza kuba ari mu izamu ubwo yashobora nko gukina igice cya mbere igice cya kabiri kigakinwa n'uyu musore bakuye mu ntare ruhamya nkiko Ivan ntekereza ko n'abasore benshi baza kubona umwanya wo kuba bakina abafana ba APR bakanguriwe urwego kujyayo bakareba urwego rw'abakinnyi ese koko Darkonovic nkuko yavuze ngo kuki ngo abakinnyi b'abanyarwanda tutabakunda kandi aribo bari no hejuru mu myitozo ari gukoresha shyorongi ubwo n'umwanya mwiza wo kuza kuba batwiyereka abo batwisenga Arsene tukaza kubabona bakina ba Kategeya Elia ba Forduari n'umwanya mwiza wo kongera kubabona abo ba Chidiebele n'Obodo kabisa na ba uyu musore wundi w'umunya Nigeria Odibo Odibo Majani Paveri abasore oya Paveri yagiye mu kipe y'igihugu n'abasore ubwo tuza kuza kuba tubona mu kibuga bashamburiya kuri gatatu ubwo turaza kubona umusore Jarene Shimwe Jarene ko Claude niyo mugabo ntawo hari muri axe turaza kubonamo abasore nka banzotanga barimo bameze neza arimo akinana na ba Rio Swane kabiri ubwo naho baraza kushaka undi bahashyira kuko Jiribere ntawo hari narya kabiri bafite umukinnyi umwe nzotanga na Jiribere na nzotanga ariko nzotanga arasa gukina muri ax kubera iki cyane undi mwaxe yari bafite ari Yusuane gusa Tadeo Rwanga arahakira kuko zo burya APR cyaba ax batatu ni batatu gusa batatu twarabivugaga ariko abaxere bose bo mu ntara ngo twaba batubwa ngo ntuza ngo birashoboka ko hazamo mitima Isaac nari byo ko bazamo impamvu twavugaga ko mitima Isaac ari possible nari nari byo ko bazamo imwe ariko nta numwe yaba mukire mu confiance wari uri mu ntara mwaka washize muri Marine yaba Abdul
yibereye ihuye ari ihuye hari undi mu magaje w'igikarukuntu umva bose nta kintu bafite ubwo ni ya perezida kuza kuba ari nshya nta nzo nzo tangaraza kuba ari muragse rwose ameze neza cyane ikindi kintu kiza kindi gihari ama equipe sinako geze gira pre-season ya icyo cyo ntago geze gira pre-season nyine imikino ari local imikino yagishite yakina aga batoza bigeze abone umwanya ukwidodora bagakina ibyo bashaka nayo buri buka ko twakimubajejeho nyuma yo konganya na Rayon Sport ati Marine ko twabonye nta imikino yagicuti igeze ikira ngo burya ngo tugira amahirwe makengo yo kuba hirya ya Kigali ko ari kwidefenda gusabira hari ko bakenye nk'amacha bigire gusa ariko ntabwo bakina gore ariko ntibanakina ubundi bindi ni imyitozo yakoreje ntabwo bagize bakina na gore urumva rero ni byiza nimba ikipe zitaragize pre-season aho kandi nanone ni naka match munigewe iyo champion giye gutangira cyangwa sazazamo aka trev international akenshi mitanekereza uyu mukino mukino ikipe ya Marine n'ikipe ya APR warimo avuga ko akiyo ikipe ya APR badahari n'ikipe ya Marine nabafite mbonye mwami Taiba ntaho hari Fabio ntaho hari aso ni babarekuye oya bari kuye Simeo barekura Jean de Dieu barekura bakinyi bane Simeo Jean de Dieu na Fabio Jarene Jarene Mavubis eh oya muri nayangize muri Marine kuba Mavuba bakinyi bari kuye bane Simeo Fabio na Jean de Dieu n'uyu nahirwa n'indwa Jean nahirwa nibane ndi ninde ndi n'uyu musore wo muri ntoze ndi nindera ko numva na warimo muzungu Shimi Imana Olivier undi ni muzungu oya muzungu aracyarimo muzungu aracyahari kandebera ni kwitonda ari kwitonda ari na police kwitonda ari na Semana Fabio Simeon na Nkundimana tsinahirwa so hanyuma tubwira abantu ko turi kumwe na Go Manufacturer ndaba tuzana na inzoga nziza cyane ariko bakaba baramenyekanye kuri bombozi inkorora nkizo za Serge mba nshaka kumutambika kakaya afite rwose kaya nkabanza nkakagabanya mutambike mu bombo twinkorora twa muri Go Manufacturer hanyuma bazweho kana ndu munyarwanda ariko batuzana n'ibinyobwa byiza cyane birimo za whisky amavuri hari amawarage hari ama whisky a whisky na majin rero ngira ngo muzi kubitandukanya tubise gute se kandiraho oya nabatumirijeho nzagenda mvumisha ati uzaduhiyeza lion oya nzaba mvumise umva ko iyo bitagorera gin imera twakureye mitangira umva iyo bita lion vodka imera umva iyo bitagorera coconut ukuntu ka coconut kamera iyo bita lion hat whisky ukuntu imera izo ni amakorero ajya atandukanye ya mungano zigeze atandukanye gano kajise so abonye hakurya ko bimeze ko rutubwo turi kuribwa ariya bari gushaka iyo bita ni iyita ngo white loam nayo ni sawa cyane ngira ngo rero kajije ko navukiye mu itangiriro n'ibyayishu sawa murabasanga igahanga rero ubwo bifuza kurangura ariko abandi bose murabasanga mu maduka ndetse n'ama supermarket agiye atandukanye no mu boutique yes ni ingano zigeze zitandukanye hari nini hari ntoya bijyanye n'amahitamo yawe rwose ubundi ibintu bikagenda neza cyane ariko umurengeje imyaka 18 nibwo wemerewe gufata kuri ibi binyobwa uri munsi yayo ntubyemerewe nawe rero urengeje imyaka 18 umwe mu rugero mu rugero ikindi nta mpamvu yo kumutwaya urubuze gutwara ibyo nizere ubwo n'ubutumwa na Yego Manufacturer ibikubwira rwose ati tumwe neza dukongera tumwe na lesome ducurura ariko tunirinda byadukeza ibibazo Yesu uyu niwe munsi wa nyuma inzobere ziri muri baho International Hospital niwe munsi wa nyuma ababyeyi bafite abana bagomba kuba babonana n'umuganga ababyeyi batwite bijyanye kuri icyo bita gushishikariza ababyeyi kwisuzumisha bijyanye n'ubuzima bw'umugore utwite ndetse n'ubw'umwana atwite kabisa itariki rero n'uyu munsi ya nyuma ubwo nawe ntucikanwe hamagara 0 7 8 4 3 4 3 1 cyangwa 0 7 8 8 1 2 5 0 3 5 Serge twinjize muri basket
kumunsi wejo byari umuriro kumunsi wejo nako ubwo hatangiraga imiriro kuko iracyakomeza imiriro cyakomeza ko kumunsi wejo nabwo azaza bazaba barimo barakina kumunsi wejo hakinwaga imikino igera kuri ibiri umukino wa mbere wakinwaga n'ikipe ya Patriot ndetse n'ikipe ya Kepler nubwo karto ya mbere ya kabiri ndetse n'iya gatatu ikipe ya Kepler yari yazitwaye ntago byaje kugera cyane neza muri karto ya kane kuko Patriot yaje kwitsinda mu 83 ku minota 71 ko witwa rero Blanche Stephen yaje gukora amanota 28 akora rebound 12 ndetse natanga assist 6 uvuga ko niyo mukinyi witwaye neza mu kipe ya Patriot navuga ko kipe ya Kepler yabuze bench kandi yanabuze mentalite kuko abasore bafite mentalite barimo ni kazi neza Emil Garoua ndetse na Nijibere Gibel ndetse na Aristide ariko abandi nabo ubona ko niyo bench yabo urebye umuntu ujemo ugatireba no muri Patriot ujemo itubona ko bitandukanye ufite Prince Ibe ufite uno Stephen hanyuma ufite bandize ndayisaba Dieudonne ufite bakini gasana ufite umusore nako nyamunda kubagira kuruka izina rya waturutse muri YouTube umwaka washize mwiza cyane urukundo n'uva ari umunya Nigeria ikipe ya Patriot ubona ko ni ikipe yabakitse kurusha ikipe ya Kepler abo Kepler iza kugira byibuza nka bench z'abakinyi nka batatu beza babana bafite mentalite iri hejuru ubona ko hari umusaruro ugiye gutanga mpamya nashidikanya yuko nubwo Patriot ushaka kuzakomeza yego binayigoye ariko mpamya nashidikanya yuko ikipe ya Kepler mwaka utaha izaba iri mu kazi kubera ko niguma n'abandi kongeramo n'abandi bizayifasha cyane umukino wundi waje kuba ni umukino warukomeye ndetse cyane kuko ari umukino waje guhuza ikipe ya APR n'ikipe ya Lege byaje no kubasaba gukina overtime cyangwa se iminota y'inyongera karito ya mbere yaje kurangira ikipe ya APR karto ya mbere yaje kurangira ikipe ya APR itsinze 24-20 yayo mu gihe karto ya kabiri APR yaje kwigaranzura Lege itsinze 20-18 ariko n'ubundi Lege ikomeza kuza imbere mu gihe karto ya gatatu yaje kurangira ikipe ya APR itsinzwe n'ikipe ya Lege 25-18 bikomeza gutuma ikipe ya Lege ikomeza kujya imbere hanyuma karto ya kane yaje kurangira 25 ikipe ya Lege ya APR 16-16 yashyizemo imbaraga nyinshi kandi cyane hanyuma babibangwa ko bakina over a time bari bafite ikipe ya APR yari ifite amanota 83 mu gihe ikipe bizosanganyaga 83 hanyuma bakinye over time biza kurangira ikipe ya APR itsinze amanota 9 ku manota 8 barushanjwe inota rimwe ryonyine difference y'inota 9 narebe ibiri kuri 1 game 2 ubwo izaba ari umuriro nayo imikino igomba kuzaba kuri iki cyumweru ubwo natwereka ku munsi wejo tujye ku munsi wejo rwose barongera bagaruke mu kibuga Kepler Patriots n'ubundi bazongera babanze ku isaha y'isa 12 isaha 12 zambiri rege na APR bongere besurane ni game 2 batangiye gutangura asanzwe ni 10 bari gutanguranwa imikino itatu asanzwe ni 10 abe asanzwe ni 10 muri Petit Stade hejuru none hari ya hasi ku kibuga ni 25 hari ya hasi kabisa ubwo rero ni imikino itatu bagiye gutangura ikipe izatanga indi mikino itatu direct zabigeze kuri finale zite zihura ubwo rero umuriro wake sinzi makuru ejo numvaga ngo rege ngo hari ukuntu ushobora kuba yaregeje nimugoroba abantu bari bavuyeyo rwose yaririmo mwiriregeza ahubwo ibibazo bataregeza none wapi nyine iyo bataregeza nyine ikibazo nuko byari byabanje kuvugwa kare ko hano turi mu kigano twarabivuze ko ngo hari abakinnyi ba rege ngo bashobora kuba baganirijwemo ukuntu so bibintu rero twari tumenyere muri football niba byatangiye no kugera muri imikino cyane cyane nk'uyu mukino natangira kuri ibere wa basketball umuntu aregeza ahantu nka oya umwaka washize yitwa nde uyu musore muri patio tuvunwe wari wa uvuze ko yavunitsa nabagiye ukuntu yitwa kuko yese nakina ikipe ya APR oya yaravunitse buki yakinira ikipe ya APR APR igiye muri bar bahita bamujyana yarabwiye APR yarabwiye Patriot ko yavunitse akina imikino ya playoff nyuma nyine habayeho gutegurwa ni nayo mpamvu iki gikombe rwose bavuze ngo APR ikina kushize ngo yaragiteguye umvaze waruzi n'ikindi se ikingi cy'umurefu na cyaragiterura
Patriote yaba intengushye rero. Eyo uzabibona. Korege yasinye ubone igera kuri finali nubwo amana y'umutoza. Ucabana hano ikipe zakubitwa. Ya hanyuma tuve muri basket ubwo imikino ni ku cyumweru. Amenye ko imikino bagomba gutangura mu itatu. Ndumva ndi umukino uzaba kwaga ndi umukino uzaga kwa gatanu. Kwa gatatu. Kwa gatanu tangira no finali. Yes, reka twinjire mu igare. Reka twinjire mu igare ku munsi weje mu kare ka Burera na gicumbeza kwatangira iyo bita umusambi Gleveless akaba rero risiganwa ryateguwe na Ferwasi ariko ntago ayiyonyine kuko ni kubufatanye ariko urabizi ko ibinyabuzima byose mamubona tuba dusabwa kubibungabunga inyoni cyane cyane riri mu rwego rwo kubungabunga inyoni bita umusambi urayizi nyine tu sambura izi serije kandi ari ngiriya kizikiboneka so kugenda zibungabunga rero kugira ngo zidacika ye kugira zidacika musambo bundi wasangaga ahantu inka zabaga ziri kurishiriza ukayisanga hepfa mu bibaya simeze neza cyane yego ariko uyu munsi wa none misambi irimo iragenda icika niyo mpamvu rero isiganwa riba ryaje kugira ngo bafasha bafatanye na Rema kubungabunga iyi misambi n'izindi nyoni n'andi moko y'inyoni menshi meza yagiye akundwa cyane so ubwo rero ni kubufatanye n'ibita Rwanda Wildlife Conservation nibo bateguye iri siganwa icyo ugomba kumenya kuri iri siganwa ni uko hiyandikishije abakinnyi 118 bagomba kwitabira isiganwa urumva rigomba kunyura mu muhanda w'igitaka urumva rikazakina ku cyumwe tacye ya mbere mu tuye twa 10 ndetse na Burera iri ikindi ugomba kumenya nuko abazagendera kuri matabaro bazakora 37 urumva bazakubita ruhunde butaro urumva pinebar hanyuma abatarabigize umwuga bazakora 46 ibanda ndetse na butaro mu gihe aba pro ubwo nabigize umwuga bazakora 49 n'igice kimwe bo bakore butaro miyove ibanda ndetse na butaro nuko isiganwa rimeze ku munsi weje niko rizarigenda ubwo rero nibyo twavuga ibyinshi tuzagarukaho mu kiganiro cyacu cyo ku wa mbere mukanya tugiye kwinjira kuri shampiyona zo ku mugabane w'u Burayi yego with big energy reka tubaze dufata akanya ariko se wabaye ute yaguhaye ibiki mana cyangwa murafatanye ubu ndavuga ati ni imbaraga nyinshi cyane murafatanye mubanze mwumve terime ivuga iki mu rurimi rw'ikinyarwanda isobanuye iki nta kibazo uvuga ngo stand up ni imbaraga nyinshi cyane reka twamamaze hanyuma mukanya tuzaze twinjire muri shampiyona zo ku mugabane w'u Burayi ku munsi w'ejo Manchester United Liverpool Ramba na Rwanda Form. Abana mumeze neza. Uyu munsi tugiye kubara. Rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu. Ryoherwa n'uburyo ushya butanu bw'amavuta ya Movit Baby Jelly. Rinda uruhu rw'umwana wawe ururinda umwera ukoresheje aya mavuta atanu mashya ya Movit Baby Jelly. Ya Movit isanzwe yita ku ruhu rw'umwana wawe. Igikakarubamba kirinda uruhu rw'ikibondo cyawe. Na koko bati tumi kibadu cyawe kimera neza. Mind Center tuma kamara y'ikakawe gatuza ndetse na avocado yoroshya uruhu rw'ikibujubujubucu cyawe. Urayasanga mu maduka yose aho baranguza ndetse na hahandi usanzwe ugurira amavuta y'abana bawe hakwegereye. Movit, all day confidence.
kuri Canal Plus Kanama yaji simbuka Kanama yaji remereye koko Kanama nukwezi kwa wana biyunguru bumenyi Kanama nukwezi kwa wafumja bene wabu butunzi Nona uri moku biyemera na humitungwa ya njire Imikino y'ubwoko bwose filme nyarwanda kuri Zatu TV sinema z'indobanure documentaire n'ibindi birori abandi bumva nk'inkuru ni muri Kanama ku motion ya Canal Plus gura abonema iyo wari ufite itarashira uhabwe icyumweru kinyongera ureba amashen yisumbuyeho ubumenyi ni uwo murage w'agaciro ku mubyeyi ukunda umwana we Niyo mpamvu Saint Emmanuel School Runda yahagereye igihe iki ni kigo cyiza umubyeyi yakwifuza kujyana mu mwana we bakamuha uburezi bufite ireme akiri muto hamwe n'abarezi babizobereyemo kandi babigize umwuga dufite amashuri y'incuke maternelle ndetse n'abanza primaire akarusho kandi ko dufite bisi zitwara abanyeshuri tukaba duherereye irunda mu karere ka Kamonyi urenze ku ruyenzi gato neza neza uzamukiye ku isoko rya Bishenyi aho bita ku Muganza kundi bisobanuro waduhamagara kuri 0788 711 696 Saint Emmanuel School Runda better learning for better future Borozi b'amatungo magufi Superfresh yabazaniye ibiryo by'amatungo bikorwa na rwa ruganda kimenya bose bwo kumugabane w'Uburayi Intraco Feeds kuri inshuro aborozi b'ingurube nimwe mwashyizwe igorora kuko Superfresh yabazaniye ikirungo gishya uvanga n'ibiryo by'ingurube zikagira intungamubiri zuzuye zigakura neza bikanongera ubwiza n'ireme by'inyama zazo niba uri umworozi w'ingurube guhera uyu munsi mu biryo ingurube zawe ntihakaburemo Intraco Feeds kuko ubu irakugeraho mu gihugu hose mudufuka tw'ibiro 10 ibiro 20 n'ibiro 50 gukoresha Intraco Feeds ni ugusezera ubukene kuko ingurube yagaburiwe ibiryo birimo Intraco Feeds iba yujuje ibisabwa n'abaguzi ku isoko hamagara izi nimero urebe kuri televiziyo yawe tubikugezeho byihuse nawe ujye mu mubare w'abandi borozi b'ingurube bamaze kumenya ibyiza bya Intraco Feeds ushobora no kurangura ibiryo bya Intraco Feeds inyabugogo hafi yahitwa kundagara Muri iyi mpeshyi sana inzu yawe ukoresheje ibikoresho byiza kandi ku biciro bitagira uko bisa uvanye muri Lagrua Trading Limited waba uri kubaka bushya cyangwa se gusana humura turahari ku bwawe kuva kuri gypsum zihindura inyubako yawe nk'ijuru rito amabodi y'ubwoko bwose amakaro mu ngaro n'amabari y'amahitamo yawe meza byahebuje ibifuni kushyira ku nzu gizawe maze zikaba cya kandi byose ku biciro byiza cyane turabiguha muri Lagrua Trading Limited kukugezaho ibintu byawe nako kanya kugihe kandi buri gihe ukubyifuje muri iyi mpeshyi hari promotion kuko ibiciro by'ibintu byose tukwabimanuye ku rwego bitegeze bigeraho na rimwe ngwino nawe ujye mu bari wabasobanukiye yuko muri Lagrua Trading Limited ariho gusa wavana ibikoresho byiza by'ubwubatsi dusura uyu munsi uhabwe ibikenerwa byose mu kubaka inzu yawe mu mpeshyi ubwiza bw'ibikoresho byiza gutya igiciro kiri hasi gutya ndetse na service nziza ibi ni byo gusaba gutegereje muri Lagrua Trading Limited Sunshine Rwanda Ceramics Limited ni rwo ruganda rwonyine rugifite umwihariko wo kubakorera amatafari meza y'umwimerere kandi akomeye hano mu Rwanda aya matafari asa neza ku buryo kuyubakisha byonyine biremera inyubako bwiza butagibwaho impaka ubu noneho babazaniye amatafari ari mu ngero zitandukanye zirimo block bricks solid standard bricks gatandatu n'ibice bitatu half bricks ndetse n'izindi Sunshine Rwanda Ceramics Limited kandi iracyabafite igabanyirizwa rya 50% no kuri izi produits nshya ngeraho serivisi nziza utasanga handi bagane bari mu karere ka Gasabi kabuga hitwa Nyagacyamo rugende mu birometero 2 uvuye kuri kaburembo aho kabushobora no kuhagera ukoresheje Google Map ukeneye ibindi bisobanuro hamagara kuri 0773 769 84 cyangwa 0799 936 688 64 hamwe na Sunshine Rwanda Ceramics Limited twubaka ibikomeye nk'urutare Mu guhitamo amakaro uzubakisha buryo ubugomba gushishoza haba mu kugura ndetse no kwakira yo waguze kuko hari aho bagabanya ibiciro ariko mu by'ukuri baguhaye ibituzuye nk'ubu rero uhisemo neza kuko amakaro ya Tri-Food dari yakomera adapfa kumeneka
ntakoboka nko mu gihe wimura ibikoresho mu nzu, ntacuya kuko adakangwa n'izuba cyangwa imvura nyinshi. Ikindi akurinda imiditeyi kuko adacengerwa n'amazi. Ongeraho ko Martin Hardware Twyford Rwanda ari inyangamugayo, waba uhari cyangwa udahari bakugezaho ibyo waguze byuzuye kandi byujuje ibipimo nk'uko byagenwe n'uruganda. Apana kunusura nk'abashakira ubwinshi mu mazi. Gana amashami yose ya Martin Hardware Twyford Rwanda baguhe serivisi kunogeye. Amakaro yabo yasanga mu makarito y'umuhondo agaragaza ibipimo byayo nyakuri, kandi ugahabwa IBM yuzuye. Telefone ni 0780898081 cyangwa 0780847601. Twyford, better tiles, better life. Tubwira abantu kandi ko super fresh tuzani intracoffee ton mujena ese ijo tasha intracoffee rega iyo yumvise super fresh n'abantu babagabo cyane uruganda rwikoza ku mugabane w'Uburayi we rukazana ikirungo umworozi w'inkoko avanga n'ibiryo by'inkoko maze mu gihe cy'ibyumweru bitandatu kwezi n'igice inkoko ikabimaze kuguha amajya afite umuhondo w'umwimerere inkoko ikabimaze kuganguza yanganye ukwishaka ku isahani. Noneho ubu rero bakoze agashya muri super fresh bavuze bati turimo turava muri Kanama kanamira nzere reka noneho duhite tubazanira ikirungo cya intracoffeed uvanga n'ibiryo by'ingurube. Noneho abantu boroye ingurube muri iki gihugu ni benshi cyane cyane abantu biwacu mu majyepfo mumeze mute isavaho ngaho za gisagara mumeze mute byishimo aho ngaho ngokanama ngokunamye muze hano mu Nyabugogo rwose hafi no kundagara murahasanga super fresh ibafitiye ikirungo cya coffee uvanga n'ibiryo by'ingurube maze mungano yose ushaka ibiri 10 ibiro 20 n'ibiro 50 maze ugatwara bijyanye n'ingurube ufite n'umuca ndawazo ufite cyangwa se woroye maze ikibwana cyayo mu gihe kingana n'ukwezi n'igice kikaba cyamaze kungana kubyifuza. Ubwo rero intracoffee kikaba ibyo by'ingurube kikaba cyageze no ku isoko kabisa kiri ku isoko mugane Nyabugogo niho hari ishami musanga ishami ryacu muri rusange hari ya hafi no kundagara Nyabugogo mukagura ikirungo cha intracoffee iki uvanga n'ibiryo by'inguru maze ngo yawe gashisha yumva dore ko kabavu yawe kabavu dore ko ingurube ikomeje no kwigarura imitima y'abatari bakisha indyohesha birayi yarwiganza mu misiyoni ariko bamwe bati nuso bande bati kiru bande bati bibiri super fresh yazigihe hanyuma turashimire cyane abashaka intracoffee yo uvanga n'ibiryo by'inkoko bo mura basanga kanzenza ariya mu karere ka Bugesera yego ubwo kubindi bisobanuro no guhamagara zira nimero ziri kuri impuza konsakaza amashusho zanyu ibintu bikagenda neza cyane super intracoffee super fresh bakuzana ikirungo cyitwa intracoffee ni kirungo umworozi avanga n'ibiryo by'impuku ndetse hanyuma ubwo reka tube kuri intracoffee reka tube kuri intracoffee abantu bo muri super fresh reka tube kuri intracoffee reka twese kuri championa zo ku mugabane w'Uburayi duhere mu gihugu cy'Ubwongereza nguko uko imikino iteganyijwe uyu munsi ayo masaha ndajya mbabwira ya nyayo uyu munsi ni mukanya ku isaha saa 7 n'igice niba ngo ari amasaha murongeraho iminota 30 isaha mana nako isaha nukongeraho isaha ni GMT ekipe ya Arsenal iraza kukina ekipe ya Brighton ndani yakute ino match tunayivugaho twi Brighton Arsenal ah ni ekipe ya Brighton yatangiye neza gutsinda ekipe ya EVE bitego 4 ugatsinda ekipe ya Manchester United bitego 2 kuri 1 ni ya kabiri ni ifite amanota 6 ku yandi ibintu bigaragaza ko ari ekipe itoroshye ikindi kandi ekipe ya Arsenal ni ekipe nayo gutangira kwayo nubwo itawe ni ekipe zikomeye nk'izi ekipe ya Brighton yahuye nazo ariko harimo ekipe ya Aston Villa yamaze kwambura amanota 6 ya Arsenal mwaka washize umwaka w'imikino ekipe navuga ko ya Arsenal araza kubira imbere y'abafana bayo
ku giti cyanjye uko ndi kubibona bijyanye n'intego amakipe afite asa nkaho atandukanye cyane ko n'abakinnyi bwa ikipe ya Arsenal ubona ko mu bigaragara barimo basaka none kwikorera mu buryo bikwikorera ndatse banakorera umutoza biragaragara ko ikipe ya Arsenal ariyo ifite amahirwe iyo kuba yaza gutsinda nubwo atari menshi 65% 45% ya Brighton yes iraza kuba iri no mu rugo ho Mikel Arteta ashaka kubazana kubanzamo Laya White Saliba Gabriel ndetse na Timber Odegaard Thomas Partey Nice Saka Havertz ndetse na Martinelli niyo bashobora kubabanzamo mu gihe ino kipe ntabwo yoroshye kuko ifite abakinnyi nka ba Milner ifite ba Vetman ifite ba Pedro ifite Mitoma ifite Welbeck bose n'abakinnyi bahari buno musi ifite umusore witwa Nibarde umukaseri Baleba ifite uno musore nawe umunya Zambia mwana muto nawe umwirabura witwa nde uca ku Rwanda yataka Numunyagambia Yakuba Minte ukongeraho na Dingra ikipe bona ko ifite Danny Welbeck Brighton Danny Welbeck umukinnyi biramaze gutsinda ibitego bibiri ni ikipe yo kwitondera kabisa ejo bundi bagaritse ikipe ya Manchester United cyane rwose baratsinze ibitego bine cyane hanyuma ku isaha ku Brentford iraza kubikira ni ikipe ya Southampton ne Everton ikina na Bournemouth mu gihe kuri saa Ipswich Town ikina Fulham Leicester City iraza kubikina Aston Villa Nottingham Forest na Wolves West Ham iraza kubikina ku isaha 12 n'igice na Manchester City mukino waza kuburyoshye na irabigenda cyo kwitondera kabisa ku London Stadium sinoza kusubira mu ta Michael Oliver hanyuma ku munsi weje naho hari imikino kuko ku isaha 8 n'igice ikipe ya Chelsea izakina Crystal Palace Newcastle na Tottenham Chennai zabigenda hanyuma ku isaha 11 Manchester United na Liverpool iyi match na imikino yose kwa itatu yo ku cyumweru no muriro ni super sunday Crystal Palace batuma turavuga niri kipe ico barashobora Chelsea league cyane kuva na Chelsea Crystal Palace bino n'ama makipe hariya mu mugi hose Londres n'ubundi uwongera Newcastle na Spurs ama yake na mama Mane na Liverpool azaguma. Bayita London Derby nako England Derby. Ubundi niyo derby umugereza. Aha kuko na makipe afite umuco nyine umupira babawugize culture y'abongereza. Iyo ikipe ya Manchester United n'ikipe ya Liverpool niyo makipe ushobora gusakiramo umupira nyine wabongereza nagira n'abafana benshi cyane na makipe ahora ahanganye arakurikirana ku rutonde rw'ibitwara ibikombe byinshi bya championa. Ufite 20 urumako na makipe rero afite kinini navuze ku mupira w'abongereza ni match ibinyaruka cyane kandi nitabirwe kandi narebwa cyane yes hanyuma mu kintu heruka kipe Manchester United yatsinzwe ibitego bitatu ku busa ariko wari wagishuti mu gihe muri Premier League yabanganyije ibitego biri kuri bibiri mu gihe muri FA Cup kipe Manchester United yari yakuyemo Liverpool muri extra time mu gihe match ya championnat yabanganyije nubwo ngo Ten Hag nyuma yahatsinze ibitego birindwi ku busa ntabwo yongeye gutsindwa na match na muri champion uzi ikintu gihari uzi ikintu gihari ubu nubwo tugiye kureba none uyu mutoza wa Allen Slot ubu nubwo tugiye kureba Allen Slot noneho umutoza wa Liverpool tumubona kuri deri ikintu cyo gitwara te kuri deri ikintu cyo gipimo cyiza noneho nibwo tugiye kubona abakinnyi baba bashaka guha ikaze Chiesa nubwo tugiye kubona noneho ya Liverpool ishaka kwerekana yuko nubwo Klopp yagiye yaje ntabwo ya combativite ikihari ntabwo arimo gukina ariko ni match yo kumuhikaza match yo kwerekana yo kwereka abantu ko ikipe ajemo n'abakinnyi b'indwanyi ikindi ni match yo kwereka ku ikipe ya Manchester United ni match yo kwerekana no mu Manchester United kwereka abafana ndetse ukanereka ubuyobozi ko ari ekipe no hari icyo ushobora kwitegwaho no mwaka ari ushobora kwitegwaho no mwaka none ni ikipe yongeye makinyi menshi no mwaka ni ikipe rero nayo ifite n'umukino waza kuba ukomeye kubera ko buri mpande zombi zo zifite ibintu byinshi byo kuza kwerekana bitari kuvuga ngo ni amanota atatu gusa yego ni yakenewe ya mbere ariko bafite ibyo kwerekana ushobora no gukina umupira uvuga ati uko biri ikipe ya Manchester United nibitagenda gutya bizagenda gutya yes hanyuma ubwo ni abahorande babiri baza kuba bahanganye hanyuma ubitayoro Luke Shaw Malaysia Lindelof Mount wongeye kugira ikibazo ndetse na Hoyland ntabwo baza kuba hari mu gihe Chesa ndetse na Jones nabo badashobora kutaboneka kuri uno mukino
uza kuba uhuza ano makipe yombi n'umukino uza kubusifuza nobita Anthony Taylor kuzaba ku musweje ku cyumwe Anthony Taylor ni uza bashimaka kabisa macho ngomba kurebera kicukiro abo nzaba na garutse baho awe kiri mu byarabyi mu burere uzaba uri mu misambi wo mu misambi sambi se kubishobora kugorana abaho hanyuma ubwo aho ni muri Premier League ni mikino ihari ku munsi wejo hanyuma ku munsi wejo mu gihugu cy'Ubutaliyani ikipe ya pasi ugenda ushyiraho kwanza ubu ngubu ni wagiye kunyobora ahani mu Butaliyani ekipe ya Atalanta yarayikubiswe nabi na Inter ikubiswe nabi nyuma Inter twitse abantu muri ubushize iminsi ibiri ikurikira Inter ni Milan niyo batwitse na Inter Inter yigeze itsinda yose yatsinze se ntabwo yatsinze mu kino wa kabiri match ibanze Inter yaranganyije ya kabiri se ya kabiri niwa ngo Inter match ya mbere yaranganyije tego biri kuri ibiri ya kabiri itsinda rece biri ku busa yaje ko itsinda rero ekipe ya Atalanta bitego bine ku busa ubita Jimmy City itsinze Baran ndetse na Marcus Thuram waje kubatsindamo ibitego bibiri ako cha Marcus Thuram wamubona muri Inter ntiwamubona mu ikipe y'igihugu y'u Faransa nuko kwima n'imi nabakora muri Inter nge mbombora Serie A ishobora kubidakomeye irakomeye ahubwo n'abugarizi wo muri Serie A irakomeye ahubwo ni urugero rw'iwe nyine muri champion ku rukera bugarizi wo muri Serie A ntabwo kera barugarira wabonye iminota Timotheo yakora muri Juventus ako mu ikipe y'igihugu baya ubuze baba kugira na systeme doje nanone none se ubigarira gapira mu Faransa kwa Marcus Thuram kana Thuram Marcus Thuram wo muri Inter wa atandukanye no muri equipe nationale cyane rwose uyu no bita uyu yaje mu Faransa abayabaye wa mukinyi wakinaga muri wagiye muri Jamus yitwa nde none se Manuel is mano apana mano wamwataka eh ntuza wigikara muni eh wagiye muri Jamus igomitsi yabaye igomitsi n'undi rugero rwa hafi muri Serie A urukumva reba siko mwibagiwe ra ko mwibagiwe kwere ndamwibagiwe kwere na mukinyi yo muri Inter captain Lisandro se Martinez Martinez mu kipe y'igihugu ntabanzamo akipe ntago ari ikibazo cye yaje maratsinda papa nyine ariko tsinda atanye gutsinda no mwaka ya kibazo ni system niko ashije mu gikombe cy'isugezo natsinda igitego kibazo ni yakinye si ko tanagera none se nyine ikibazo ntago ari urozi mu bagara naco barakina ibaza hano juri yatsindaga ibitego so hanyuma ekipe ya Venezia ikaba yaratsindwaga na Toni igitego kimwe ku busa ariko si iyo mikino yari yonyine kuko uyu munsi ikipe ya Bologna iraza gukina Empoli ku isaha 12 igice Lecce na Cagliari Lazio na AC Milan match ikomeye saa 2:45 mu gihe Napoli iza gukina na Parma kuri izo saha iyo ni mikino ihari uyu munsi ku munsi w'ejo Fiorentina na Monza saa 12 igice Genoa Hellas Verona Juventus na Roma na yindi match ikomeye saa 2:45 Juve na Roma Juventus na Roma mu gihe Udinese Juventus iraca yitambukira Udinese igomba gukina na Como ya kipe ya Fabregas abo Como ndayireba ubwo ni ku munsi wejo iyo ni mikino ku munsi wejo bakahita bafata za rutemikira bahamagawe berekeza mu makipe y'igihugu ajya mu Televen International hanyuma pasi wikoze kuri duhe muri Bundesliga tujye muri Bundesliga ku munsi wejo Bundesliga ikipe bita Union Berlin yatsindaga Saint Pauli igitego kimwe ku busa ariko si iyo mikino yonyine kuko n'uyu munsi abadage baraza kuba bakina ikipe ya Bochum iraza gukina na Borussia Mönchengladbach Frankfurt na Hoffenheim Holstein Kiel na Wolfsburg Stuttgart na Mainz Werder Bremen na Borussia Dortmund Leverkusen ndetse na Leipzig ni match iryoshye Leipzig na Leverkusen ni biryoshye cyane Leipzig na na Leverkusen za kubiryoshye saa 12 n'igice Heidenheim ku munsi wejo izakina na Wolfsburg mu gihe Bayern Munich izakina na Freiburg ubwo nabo abahamagawe bazahita bafata rutemikire yerekeze mu makipe yabo y'ibihugu pasi tujyane duhe urebe tunaguhaye uduhe muri La Liga La Liga uru ni urutonde rwabo ekipe Barcelona imaze gutsinda imikino yose ifite amanota 9-9 ekipe ya Villarreal ifite amanota 7
ko yanganyije muri imwe ekipe ya Madrid iri ku mwanya wa 4 n'amanota 5 Serge ntabwo birajya kuri rekiraho hafi cyahari umunyakanda abwinje ngo kurya nikara so ubwo turebe imikino twereke imikino ihari uyu munsi muri La Liga ukomokanya ku isaha 11 ekipe ya Barcelona za kubekina ikipe ya Real Valladolid mu gihe saa moya hari Atletico Club Bilbao na Atletico Madrid iraryoshye match iza kuba igenda saa moya na 15 Espanyol Barcelona na Rayo Vallecano mu gihe saa 3 n'igice CD Leganes iza kubikina na RCD Mallorca mu gihe ubwo undi mukino uri saa 3 n'igice na none Valencia iza kwakira Villarreal match iza kuba iri d'Angele mu gihe ku munsi ku cyumweru ku munsi w'ejo ku isaha 11 Osasuna izaba yakira Celta de Vigo mu gihe kandi kuri Deportivo Alavés akira Las Palmas iheruka gukora mu jisho ikipe ya Rio Madrid mu gihe se ku isaha sa moya ikipe ya SSV izakira Girona match ikomeye cyane Getafe na Real Sociedad San Sebastian muri rusange ku isaha sa moya na 15 mu gihe ku isaha 3 match zafunga izindi zose ari ikipe ya Rio Madrid kuri Santiago Bernabeu izaba yakira ikipe ya Real Betis Sevilla niyo mikino ihari muri La Liga Santander kuri uyu munsi cyangwa se ni jone ya kane bagiye gukina ni jone ya kane bagiye kuba bakina ubwo ngubwo rero izasozwa ku munsi w'ejo Real Madrid yakira Real Betis ku isaha 3 n'igice kabisa ubwo niyo mikino rero ihari muri La Liga ejo Karim Benzema afungura amazamu hanyuma muri mu gihugu cy'abafaransa nabo rwose bakinaga ku munsi w'ejo umukino wa mbere wabaye ekipe Lyon yaje kubitsinda Strasbourg ibitego 4-3 iyo bitane montada ya danje yabanje bitatu baraza bayuvi inyuma barakubita baranarenza bene bitatu Torisso Maitland-Niles ndetse na Orban ni waje kubatsindira ikipe ya Lyon Nanasi Santos ndetse na Emega batsindira Strasbourg si iyo mikino kuko n'uyu munsi baraza kuba bakina uyu munsi yari imikino saa 11 baramanuka saa 11 bari bumanuke saa 9 saa 11 saa 11 bari butangiye bakina na Saint-Etienne mu gihe Montpellier saa moya iza kwakira Nantes saa 3 Toulouse ikakira Olympique Marseille mu gihe saa 9 ku munsi w'ejo ubwo AS Monaco izakira Lens mu gihe Stade de Reims izakira Lens Stade de Reims mu gihe Le Havre saa 11 izakira Auxerre mu gihe saa 11 kandi kuri iyo saha Ange izakira Nice saa 2:45 ku cyumweru ku munsi w'ejo Lille na Paris Saint-Germain Lille izakira Paris Saint-Germain Stade de Rennes yakire Montpellier mu gihe kandi saa 11 Lens izakira Olympique Lyonnais saa 11 kandi ku munsi w'Imana AS Saint-Étienne izakira Lille mu gihe Auxerre izakira Monaco Paris Saint-Germain nibyo ngibyo nuko gahunda zifashe ku munsi w'ejo yego iyo niyo mikino na Lille niyo match zafunga saa 11 bahita berekeza nabo mu mikino ya FIFA yes ubwo tujye gukubita ibyumweru bigere kuri bibiri tutabona ubwo utarebize ejo ahita ajya yirebera amakipe y'ibihugu zazo bita za Trinidad Tobago kabisa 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 imikino igora impamvu tuba turavuga ni imikino igora kuyibona none mbere Papua Nouvelle Guinée impamvu tuba tuvuga ni imikino igora kuyibona kuko abantu benshi barigiye batayibona rwose ushobora kuzongera kureba ukajya ureba nk'uwarangiye cyangwa iki so ndakeka tuvuganire kuri siporo cyane turawuvuze rwose nzeye ko nta kintu dusize inyuma bya budu byo bantu barabivuze ubwo babyofisharije abudu mbarusha imana bamaze kubatandukana na AS Muhanga yasimbuwe n'uwo bita Gaspard avuye muri Nyanza so ndabudu yagiye iwawe ajya i Nyanza ajya muri Nyanza bamwirenza kwahenda se bayamuha arahenda umuhanuzi wabo arahenda ntibayamuha Inyanza n'ibigumanire Techball hanyuma ubwo Kiyovu Sports kugura none uracyari ikibazo byabaye ibibazo byabaye rwangendanye kwandikisha bari abakinnyi kugira ngo babone lisansi byagoranye kubera ideni rya Kukulas mutoza Kukulas utararangiza kwishyurwa Kiyovu Sports yabigenzemo biguru intege kuva ku wa mbere yari ibyo tuzabishakaho amakuru neza tubitegure tubirebe Piero nawe uri kuvugwa muri vision
Piero wa nawe nuko umuntu kujya kureba vision tumenye imyaka umwe muri vision kwizera Piero kwizera Pierre Piero umusore w'umurundi wanyuze mu kipe ya Rayon Sport Seninga Innocent wamaze kwerekeza muri Djibouti mu kipe bita Gendarmerie FC yo muri Djibouti agiye gutoza yo yasinya amasezerano y'umwaka umwe umutoza bita Portugal Style go no kureba sanze kasambungu andre nayo amaze kujya muri Jamus muri South Sudan nibyo byo byo biri kuvugwa cyane muri rusange reka mbashimire rero kandi mugire weekend nziza yego nawe dushimire nabo twabanye bose irya no bindi twabanye hanyuma se birangiriye Anton eh birangiriye aho nga okay reka adushimire kwa kubahanga byuma mukanya ku isa 6 muraza kwa mukurikira mufashe Fabiola mu makuru agezweho kuri iki camunsi mugira ibihe byiza twe tuzagaruka kwa mbere saa 5 kugeza kuri saa 7 ariko ku munsi wejo munyarukiye kuri B+ TV murebe ikigana kuva saa 3 kugeza kuri saa 5 na mubaraka tuyizere yes mugira ibihe byiza weekend nziza mwese.